ばしろ。おはようございます。Icya gatanu uzishyurirwa itike y'indege. Aya ni amafaranga 2600 uramuhereza ikoreho. Hegereze urakoraho gato rwose noheza wongere umusubiza yigufungurisha. Isaha y'Imana fasha. Amen. Amen. Aleluya. Mukundwa Jacqueline, ndagushimiye. Uri inshuti nziza, uri mfura. Ndakwibuka cyane mu mwaka wa 2015. Ubwo naje ngusanga ngo unsengere, nzengerejwe n'amadeni ya banki n'ubuzima bw'i Kigali bunguye. Urangije urambwira uti mva ku Uwiteka avuze. Yes. Yakoyoma. Yakoyoma. Uwiteka. Birandenze. Mana nushiko. Mana uburyo warunze. Nuko Imana uruze na ijanura mu mbiki uramwimana. Kuko waruzi ko gihari iki. Waramwimanye papa. Wimanye Imana yijene waramwimanye. Haleluya. Ko mpamvu zanya bate. Mana nushi. Amen. Mana nushi. Mana nishimwe no kuri. Zaburi nshya. Aha bakunze bazamuri cyatwe ngiye kusuza mu izina rya Yesu Kristo turabifuriza abane namwe. Wowe ndakwifuriza kugubwa neza, wowe utari mu Rwanda ari kuri hafi yarwo, uri muri Afrika, uri mu bihugu byegeranye n'u Rwanda, nawe amahoro y'Imana abe kuri wowe. Ndagusuje rero wowe uri hakurya, uri muri Amerika, Aziya, uri muri Europe, se uri no ku yindi migabane, amahoro y'Imana namwe. Njya nkunda kuba ufite umutima utamushinja ikibi, utamushinja icyaha icyo ari cyo cyose, ari niyo mahoro Kristo avuze ngo mbasigiye amahoro yanjye ndayabahaye, munyabahaye. Ubutandukanye n'uko abisi batanga amahoro y'Imana nabane namwe. Ngira ngo murabona ko ndi kubona batuje, abandi bafite ukuntu baturije muri Kristo. Imana yahaye impano yo kureba nabi, mwari mubizi se. Impano yo kureba nabi tu akakureba ugahita umenya icyo Imana ishaka kukubwira, ugahita wihana ako kanya. Abandi bagira ikintu bita ifu, hano Imana bagira ifu wese. Rero mwese tubahaye ikaze kuri Zaburi nshya, ngira ngo mwese n'ubwa mbere muze kuri Zaburi nshya, ariko hari bene so bashiki banyu cyangwa se basaza. Reka rero mbere yuko dutangira tubanze twiragize Imana, dusabe Imana ize ibane natwe kugira ngo ibyo tugiye gukorera hano byose ngambiriye Imana asabe umubyeyi rero asengere Imana, hanyuma tuzitangira tuganira. Mwami wacu Yesu, turagushimiye, uri Imana yo gushimwa, turagushimiye uri Imana yo kubahwa, turagushimiye uri Imana y'ukuri n'ububasha ndetse n'ubushobozi. Zina ryawe nirihabwe icyubahiro, zina ryawe nirishimwe. Kwabanye natwe kuva mu gitondo ndetse n'iminsi yose yatambutse ku buzima bwacu, wabanye natwe utugirira neza, nta gikuba cyacitse hagati muri twebwe, turi bazima, turashima izina ryawe. N'ubundi Kristo turi hano hantu, ongera ubane natwe, kandi ubwiza bwawe, imbaraga zawe nyinshi byongera bidutwikire, kuko ubuzima bwacu, ubugingo bwacu tubushyize mu maboko yawe Kristo. Bana natwe rero tugirire neza, ureke umwanya tumara turi hano ube umwanya w'umugisha, kandi ube umwanya ijuru ritureba rikatubona. Imbaraga zawe nyinshi zisegasire ubuzima bwacu n'ubugingo bwacu.
uri data uri imana ushobora byose kandi uri ibendera ry'abantu bakumenye usobanutse cyane birenze uko twebwe tubizi nuko tubitekereza ariko icyo tusyo uri imana iriho kandi zahoraho kandi uri imana y'amaboko manini magari icyubahiro n'ikibi cyawe bana natwe rero ngaho tugirire neza tuguhariye gahunda ngo abari wowe uyibamo nk'Imana kandi uganze nk'umutegetsi udukuriye ureke icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo amen. Murakoze cyane Imana mugisha mwinshi ubu ngubwo twasabye mwuka rero kugira ngo aze kuba natwe ubu noneho turaza tugiye kwisanzura mu rya Yesu kandi mwuka nta gikina kubwira nta kibazo ugitambutse kuko ndabona ko Imana agiye ibaha n'impano izuka reka nakire nyirurugo atwakire muri rusange noneho tuze gukomeza neza twisanzuye cyane ko nta mpamvu yo gukomeza nkaho urugo ariko ijambo ry'Imana avuga ngo aho tuzagera hose hazaba hacu sibyo ubu habaye hacu ariko nanone reka tugaruke gatoya sosiyete twemera ko nyirurugo abanza kwakira abaje bamugenda ni karifu nisaba umugisha kuba mwaje muri urugo rwacu mwisanzure yo nitwa Nyangezi Damiye usanga tuziranye hanyuma hano ni Musanze tukaba duhuriye ku maraso ya Yesu Kristo amen nabakiriye rero uyu munsi ni umunsi mukuru wacu inshuti za Jeune w'Imana Jeune ni inshuti yacu ari hano hafi ariko ni izina rye nabakiriye hano muri runo rugo Jeune muri inshuti ze mwese muramuzi harimo n'abavandimwe be turaza kugira umwanya wo kumuvugaho birambuye ahubwo reka duhe umwanya umukuru nawe yakomeze na gahunda ze zo kwishimira uyu munsi wacu w'ibyishimo murakoze cyane Imana ibahe umugisha amen Yesu agumisha mwinshi cyane ngira ngo ubu ngubu noneho naba MC Imana niteka yo kuba MC murakoze nyuma kugira ikaze rero ngira ngo nakire madamu wa Yobundi ahari ahaguruka tere haleluya hanyuma twiyumve mikaze twese amen. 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 Murakoze cyane. Hanyuma ndumva twese twaza kwakirana muri rusange twese akiyumva mikaze kandi nk'abana b'Imana. Ndabizi neza yuko tubiziranyeho uburyo dusuhuzanye kandi icyuba gikomeza kuba icy'Imana. Haleluya. Amen. Amen. Reka twakire umuntu witwa Bibi. Jacqueline. Atere ifite imbaraga. Oh haleluya. Amen. Amen. Yesu agumisha cyane. Yumve mikaze reka twakire witwa Fausta Mukandahunga. Ubwoba nibushire. Yesu azize. Amen. Amen. Aka kana na gara mikrofone agasubira wa Yesu. Ubwoba nibushire. Yesu azize. Amen. Amen. Aha. Reka twakire none uwitwa François Sekanabo. Hallelujah. Amen. Urakoze cyane. Hanyuma reka twakire undi witwa Virginie wa Maria. Hallelujah. Amen. Amen, amen, amen. Reka twakire none undi witwa Margarita Vuguziga. Yesu nashimwe. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Yesu amuhe umugisha umubyeyi wacu. Nubundi reka twakire uwitwa Cyusa. Cyusa terare y'umurambaro. Haleluya. Amen. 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 Cyusa Imana imuhe umugisha mwinshi reka twakire namushikiwe nawe atere haleluya ariko wowe turamuha mikorofone by'umwihariko kubera yuko ntabwo biba byoroshye. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hari abantu batakubonye neza bari mwigire hino gakeye gutyo rwose. Haleluya. Amen. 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 Urakoze cyane. Aha, ndumva rero twese twanye ikaze hanyuma hari undi muntu by'umwihariko dushaka kwakira. Ni umuntu utari hano
Indu sigaye? Imani babarije. Reka tuguhe mikrofone. Usuhuza abantu ariko haleluya. Yesu ashimwe cyane. Nitwa umwe spécifique de Justice Eugene. Wa mwezi Imani gumugisha. Ndumva twese twakiranye ariko nange kantera haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Umuntu tanishimye agereze nishimye. Kuko uwite kado uje cyanze bikunze. Dufite ikintu tugomba guhurira. Amen. Amen. Papa nje fashe no mikrofoni. Hanyuma hari umuntu ushaka kwakira by'umwihariko mu mugabo w'ubwami bya Kristo n'ugukunda Imana cyane. Ariko ntiyabashije kugera hano gusa nk'uko Damien yabivuze ni umuvandimwe cyangwa se inshuti ye ya magara ya hafi niwe baduteranyije hano niwe baduteranyije hano arangije aradusaba ngo bare abantu rwose bafite neza kubera ko ibintu biva muri bo ibintu biva muri bo nta gaciro k'amafaranga bibonera siyo nta gaciro k'ibintu wabibonera nta kintu na kimwe wakora cyaruta agaciro k'ibintu imana yabashyizemo cyo cyatumye ubundi muterana ntugendane n'ikindi bene data bakunzi bazabona ishya nagira ngo mbabwire ko hano tuteranye turi abantu batari bakeya ariko duhuriye ku mwuga umwe wo gusenga imana haleluya wo gusenga imana mfite ubuhamya bukomeye cyane ariko igihe nikigera nzabutanga nigeze ngera birancanga nza hano Musanze njya ahantu ku musozi muremure cyane hasi hari amazi yo gusenga imana bavuga ngo kubera yuko haje kunshaka Amen. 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 Imana irabikora. Ariko naje kubabazwa n'ikintu kimwe. Nuko Imana yanga yarambwira ngo utinda kuza kunsenga ibibazo bikakugeraho kandi uza kuba wansenze mbere. Ntabwo byakabaye byakugezeho. Bivuze ngo rero muraba agaciro imbere y'Imana. Bakunze bazabona icyaba na amasengesho abanyamasengesho babigize umwuga ariko utari umwuga wo guhembwa mu isi ahubwo kubw'ubwami bw'Imana tubaye ikaze rero kuri Zabunishya kandi turabishimiye cyane Yesu abaha umugisha arimo mvuga rero ngo twakire umugabo witwa Eugene ni umukozi w'Imana ni nawe wagize urahe kugira ngo duhurire hano ariko kubera ko ari mu mahanga ari muri Amerika ntabwo yabashije kuboneka hano ariko uko biri kose turaza kumubera kandi turagerageza kubikora nk'uko umwami Imana abishaka Yesu ashimwe amen Yesu abahe umugisha mwinshi cyane hanyuma rero ndumva nifuza ko buri wese yaza kugira ikintu avuga ko icyatumye duhurira hano mukurambikira Imana tujya tuvugira twamuka Imana tujya twamamaza Imana tujya dusenga yanagize katwumva rero ntabwo nta muntu umwe buri kintu avuga imbere y'Imana ndetse n'abantu bayo niyo mpamvu umuntu uze guha umwanya ari buze kwiyaranja avuga Imana avuga Imana haleluya reka mbere kuri umubyeyi mubaze kuva igihe watangiye gusengera Imana no gukora umurimo w'Imana ni cyo kimana yabaraguvuga uti Imana urakoze kutankojeje isoni kubwo gusenga iyo ugitekereje uvuga ikintu gituma mpora mvuga ngo Imana ibaho hari abantu hari igihe umuntu agera amavuga ko Imana ibaho cyangwa ntibaho ako abanyamasengesho niyo bagabo ba mbere bo guhamya ko Kristo ariho kandi akora cyangwa se cyabaye ku muntu wasengeye uraje uvuga uti Imana koko iriho ikintu cya mbere cyanejeje umutima wanjye nuko napfakaye mfite imyaka 34 mfite abana batandatu bato cyane bishoboka Imana iranshyigikira ibana nanjye ndasenga ibanye nanjye sinegeze njya mu bandi bagabo icyo cyonyine yangiye Imana icyubahiro nabo sinari buzabarire iyo cyandarara ariko Imana iranshyigikiye ariko ibyo nari nabibwiwe ndi umukobwa naragiye ahantu hitwa Kabera witwaga Maria Muhanuzi ukomeye cyane ndagenda ngi murenge ndi umukobwa 9
kabiri mva 93 nari mfubye mama yarapfuye ndi muto cyane ariko ndavuga ngo haraho umuntu yajya akaruhukira habaho ati habaho hari umuntu hanuzi ukomeye cyane wikabera usengera abantu bakaruhuka nkimara kugerayo nari umukobwa nyine mutoya asengera abandi bantu arambwa ati uriya mwana aturutse Rwanda naguma haruhuke kuko icyo wagendaga mu mutima w'ikirimo ihitaga akimenya akakikubwira wowe abandi nibatahe ariko uguma haruhuke ndahaguma ndaruhuka amara umwaka muzima 93 arambwa ati mutaho ijyanye mu Rwanda hari ikibazo ibyabaye byose murabyumva singa mu birondori hari intambara igiye kuba ikomeye cyane ariko mu iyo ntambara none nzagukorera ubukwe ariko umugabo ugiye gito mutazarambana ariko niwe wawe bibaye aho ngumaho ndata kugiye cyakije gutaha ngeze mu Rwanda yari ampa amazina w'uwo mugabo yampa ibimenyetso bifatika mpagitse mpitampura na uwo musore turashyingiye 94 muri andambara Imana yambwiye tubanye nawe igihe kiragera arapfa ariko Imana yarambwiye ati mupfa akazi bwawe nzabana nawe nubana nanjye nzabana nawe nunkorera nanjye nzagukorera abantu bose rwe bibaye cyo shima ha Imana nuko yarinze ijambo yavuganye nanjye iraririnda irindindiramo Imana nashyigikira sinajarajara none ngeze mu gihe cyo gusubizwa ibyo ndusimira Imana kuko ibyo yambwiye byose iri kuza ibisubiza ikindi shema ha Imana nkavuga ati iyi Mana niyo ikoze ibi inshuti yacu Jene ntabwo nzi ntabwo nari muzi ariko Imana iri mu ijuru ireba ibyihe n'ibizabaho n'ibizagira umumaro mu gihe ntazi impuza nawe dusenga Imana ivuga dusenga Imana yumva mu bikomeye mu ntambara mu nza dushonje twambaye ubusa dufite amadeni akomeye cyane ariko Imana yadushyigikira shimye ko inshuti yacu Jene ise ni umwana wanjye ise ni umutware wanjye ise ni sheri wanjye ise ni iki nabuze uko mbivuga kuko byarandenze yangiriye neza mugiraho umugisha nawe yangiriho umugisha mu gihe twasenga tuba bitavamo kuko twari tubabaye twese twabonaga ibyo turi kuva bidashoboka ise inzira yavaye ariko Imana inzira z'Imana ibihumbi byaraturenze Imana yamushyigikira atangira kujya mu bihugu byo hanze atangira kujya kwiga birakomeza bimaze gukomeza ava kwiga mu Buyapani araza ageze mu Rwanda ati saho navuganye nawe ataraho nshaka kuzaguhera ababyeyi ntishaka kuzaguha ababyeyi nawe umuntu wa bakuru bawe ni ugenda ugi wanyu turabisengera Imana irabimubwira aragenda ajya muri Amerika akimara kugerayo ibibazo ntibyabuze kubaho ntabwo intambara zabura tukiri mu isi ariko Imana ifite uruhisho imuhishiye ibyo bintu rero byaneje umutima wanjye sinamenye uko mbivuga sinamenye uko byarandenze ariko Imana iseriye kandi kuba n'abaseriye amena amen Yesu agumuke ndumva ibi byo kuvuga Imana ni byinshi cyane hanyuma ndagira ngo rero y'umwihariko umugabo utwaye Jene yafashe igihe kinini cyo gutekereza amaze gutekereza agera no ku bantu bamubaye hafi mu buryo bw'umwuka agera no ku bantu bamusengeye ku byifuzo bimwe abantu bagiye bamutsindagiza mu buryo bw'umwuka arangije atekereza ku mubyeyi kwa Jacqueline Biragiye bibiwe haleluya amen nuko yagutekerejeho Jene yagutekerejeho atekereza mu bantu babanye ageze ku muntu witwa Bibi amutindaho yagutekerejeho nanjye ndamukunda cyane ndamukunda inshuti yanjye nziza y'umumaro ejo bundi nibwo
kaweze ndi kwibuka ibintu nje kuzamura microphone gato nawe se ndi kwibuka ibintu nita mbona kuba ntagira musaza wanje numwe tuvukana mu nda direct kuba ntagira murumuna wanje na mukuru wanje tuvukana mu nda direct mboneje nangana na byose yego akandi kantu kanyuza umutima mama wanje yabyaye umwana wa mbere uwitwa Uwimana yego arangije uwo mwana ngo agiye kumukingiza yagiye kumukingiza ahita agi wabo kwa kundi wereka abana umwana mu mugongo abantu umwana mu mugongo bamukora kumunwa umwana arapfa yego apfuye ankurikizaho ankurikijeho kubyara nyine biba birarangiye rero njya nishara nkavuga ngo mana njya nishara ngo mana kubera iki washatse ko mu nda ya mama havamo jyewe njyenyine mfite abandi bana tuvi ndimwe ariko tuvi ndimwe kwa papa tudahuje mama ariko bo nta kintu na kimwe navuga wenda nyine ni basaza banje ni mukuru wanje umwe basaza banje babiri na mukuru wanje umwe ariko ntibigutangaze ko basaza nyuko ari babiri nta n'umwuzi wanje mukuru wanje ni wujuza nabyaye nagize nk'akabazo nkajya kwa nawe ndakabona araje ariko ntabwo ubu nyumva umubabaro wo mu mutima ikintu kiya yitungura umutima wanje rero nuko uwo musaza wanje twaga w'Imana n'ubundi na eje nakaza yitwa w'Imana kandi akamarira umumaro numva hari ukuntu ushaka nko kugira nk'ibyago apfusha umuntu numva mbese umutima wanjye wagwa nko mu nda numva ndamukunda nawe arabizi ko dukundana ikibazo rero nuko ashobora kuba ubwo ari ugukunda cyane oya wibivuga kuko ndamukunda numva mukunda n'umugabo wanjye arabizi ko mukunda niyo nisha aravuga ati njya kuvugana na musaza wanjye nyine mugende turavugana nkagera ubwo numva umutima wanjye numvuguwe neza nose mubwira nti iyo tumaze iminsi tuvugana njya ngi imbere y'Imana nkaba umwana wambareje ndakamvugisha kuko mbanzi ko afite akazi kenshi ntagomba kumutesha umwanya kuko mbanzi ko ibyo ari gukora abikora bigatunga abantu benshi bikagira umumaro abantu benshi mvuga nti ntabwo nshaka kumutesha umwanya wiwe rero ndamukunda ni inshuti yanjye nziza musaza wanjye w'icyubahiro mwubaha cyane bise mvuga ngo by'igitsika mutima amen hanyuma reka nkutabe usa nk'uhagurukaho gato wigire hino rwose yego use nkureba hano gahepfo gatoya kuko aragukura ibyo uvuga byose arabyumva ariko hari ikintu kimwe numvaga nifuza ko dufata umwanya utega amatwi wumve ikintu ashaka kukubwira yego yakwandikira urwandiko ukuri kw'Imana kandi uru rwandiko yansabye ko ndumusomera yego amagambo mujya muvugana ni menshi ariko impamvu mvuga yuko gukunda ashobora kuba gukunda kuruta uko umukunda ni uko yaravuze ngo ndumva nifuza ko isi yose imenye umuntu witwa Jacqueline Wiragiye yego aranambwira ati ndumva ibintu byose wakombye kuba uri gukora uzabireka uzane kamera isi yose imenye umuntu witwa Jacqueline Wiragiye bibi kuko ndamukunda cyane gura tuvugana kuri telefone nta muntu uzi ubumuntu bwe nta muntu uzi urukundo agira nta muntu uzi Imana afite muri we umva bidahagije ubwo rero hari icyo ashaka kukubwira imbere y'abantu benshi ndacyumva uracyumva yagize ati mukundwa Jacqueline ndagushimiye uri inshuti nziza uri imfura ndakwibuka cyane mu mwaka wa 2015 ubwo naje ngusanga ngo unsengere nzengerejwe n'amadeni ya banki n'ubuzima bw'i Kigali bunguye urangije urambwira uti mva ku Uwiteka avuze umwaka utanga iki gihe Uwiteka azaba yaragutabaye azaba yarahinduye amateka yawe nibyo koko umwaka utaha wa 2016 ukwezi nabwiriweho nari ndi mu Buyapani ndi kwiga mpembwa mfite n'akazi ya madeni nari mfite ahita yishyurwa ku kanya arongera arambwira ati Uwiteka agushyize hirenge kandi agiye kugutambagiza amahanga nibyo koko ibyo Uwiteka yambwiye byose byarasohoye kandi maze kugenda imijyi myinshi ikomeye ku isi ku migabane itandukanye mu myaka mike ishize si ibyo gusa kuko nakugireho umugisha mu mwaka wa 2021 umwaka ushize ubwo Uwiteka yambwiraga ko agiye kumpa akazi keza gatunguranye n'umuryango
uzambera ababyeyi muri Amerika kuko abanjye bose bishwe muri genocide yakorewe abatutsi mu mwaka wa 1994 ibyo byose byangireho mu gihe gito mbona akazi keza kandi mbona n'umuryango w'abayahudi bemeye kumbera ababyeyi kuko Imana dukorera ariyo kwizerwa nakugireho umugisha kugeza uyu munsi ugira amagambo meza ankomeza uri muganga w'imitima y'abantu uruw'agaciro ntuzatinye guhamiriza abantu imirimo myiza yose uwiteka akora komeza urabye kuko uru rurabyo rwiza nyagasani muri kumwe warakoze cyane kandi ndagukunda cyane nanjye ndamukunda cyane ngiyo message nanjye ndamukunda ndajya ngo umwanya rero nawe ugira ikintu umubwira kandi umubwire uti umubwire nk'umuntu muri kumwe kuko nawe akubwiye nk'umuntu muri kumwe nanjye ejo ndamukunda kandi ntago nzahwema kugusengera iminsi yanjye yose yo kubaho ntago nshobora kujya gusenga ntago nshobora kuba ngiye kuryama ndi busenge ngo mbure kwibagirwa gusengera kandi ndagushimira ndetse ndanagushimiye cyane agaciro umpa Imana izakomeze idufashe gukundana nk'uko numva ngukunda mbese ikintu na kimwe mvuga gusa ndagukunda umve ko umutima wanjye ugukunda yego kandi nzakomeza kugukunda Yesu aguha umugisha mwinshi cyane kandi Jeanne nawe arakwikirije cyane kuko aragukurikiye hanyuma hari impano yakugeneye ntabwo afite ibintu byinshi nta nubwo arabibona oya nibyo afite arabimpa rwose ariko yavuze ngo ngomba kugira ikimenyetso ngukoresha ndagira ngo Damien adufashe aduhereze impano ya bibi yego bibi rero ndagira ngo uyu ni Damien yaguhaye impano ndagira ngo udufashe uyifungure ku mugaragaro ntabwo bigize ibanga hanyuma noneho dushimire Imana yaguhaye umutima wo gukunda abantu b'Imana hanyuma hari urongera uyafunge neza yambwiye ati impano yo ni iyawe rwose urasha urayigumana usa nk'uyifata mu ntoki nta kibazo usa nk'uyifata iriya mpano okay reka banza asoze gasoze fungura nta kibazo mu gihe arimo arafungura aracyaza amafaranga sa nk'ufata impano yawe rero ko ari ebyiri hanyuma urareba Jeanne hano n'abakunzi bazabura inshya ngira ngo iyo ni impano Jeanne yaguhaye amaze kuyiguhereza arambwira ngo nkubwire ngo ayo mafaranga ubona menshi ni igishoro kingana n'amafaranga miliyoni y'u Rwanda yarambwiye ngo nkubwire ngo ugende ushake ikintu ukoramo kizahesha Imana icyubahiro kandi kizaguteza imbere n'umuryango wawe ukore ndabizi neza ko amasengesho usenga azatuma Imana iguha icyerekezo cy'ubuzima ukore imirimo myiza yo mu isi ku ijambo ry'Imana bavuga ko abakiranutsi bazagubwa neza kandi bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo bivuze ngo uzajya usenga ariko ugende ushakishe n'akantu ukora kazagenda kakuzamura kandi yambwiye ngo nutera imbere izina ry'Imana rizakomeza guhabwa icyubahiro arongera arambwira ngo nutera imbere mu gihe kiri imbere azongera yongereho ko yambwiye ngo ariko nurangara izina ry'Imana rizatukwa ku bwawe Yesu aguha umugisha mwinshi cyane rero ndumva nakureka ndabizi amarangamutima ni menshi ugiye kuvuga ntabwo wasoza kereka niba hari akandi kantu mva wakongeraho ariko ndabizi ko ibyo ufite byo ni byinshi yego Jeanne ndagushimiye nanone n'ubusanzwe nsanzwe ngushimira ariko ndagushimiye kuko ngiye kuntekerezaho Imana iguha umugisha amen
Yego kimo kujya kwicara rero Eugene yongeye irindi jambo ayo mafaranga impamvu wabonye yatandukanyije ayo mafaranga yo ku ruhande n'amafaranga 100,000 yambiye ngo nyaboneka ayo mafaranga miliyoni iyo ntuzagira ikindi kintu yakoresha usibye umushinga wo kuba wakwiteza imbere kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro ayo mafaranga 100,000 yo nayo kwifashisha utundi tuntu ukora hari igihe umubyeyi agira gutya bakaguhamagara bati nyaboneka ngo nsengere ndikunda ukanyaruka ukikoresha itiki yambwiye ngo muri utwo dufaranga duke nitwajya wifashisha mu gihe wumva bibaye ngombwa ko ujya gufasha abantu basengera cyangwa se ukora umurimo w'Imana ariko ari ayo ku ruhande yo nayo gutangira umushinga Yesu aguha umugisha mwinshi amen mwumva atari gushimwa amen hanyuma undi mubyeyi witwa Fausta kumara gukora ubukwe nyuma y'igihe gito Imana ikahita gutwara umugabo yari yanabikubwiye ukabyemera ngo ubu nturasha kundi umugabo warihanganye pe mva Imana izaguha irindi kamba uti Imana irambwiye ngo wawe igihe gito ariko niwe wawe yanajya gufata abandi ari nawe wanjye ese wa mugabo warakoze kwihangana no kumvira Imana abantu bumvira Imana ni bakeya hanijye abantu bavuga Imana ariko batayumvira ariko uzakomeze wumve Imana kandi ingorane zirahari bikunze umugabo witwa Eugene cyambwiye ko gukunda ukuri kw'Imana ndabizi ko nkunda aragukunda pe ariko ntibihagije kubikubwira gusa mbese yumva yarangurura isi yose ikamenya ko gukunda kandi kamenya umumaro ufitiye igihugu cy'u Rwanda umumaro ufitiye ubwoko bw'Imana umumaro ufitiye ubwami bw'Imana ndagira ngo rero ngusomere urwandiko yakwandikiye imbere y'abantu yego mukundwa mubyeyi mwiza ngushimiye urukundo rwawe amen ndakwibuka cyane mu mwaka wa 2015 ubwo twasenganaga hakugiriraho umugisha kugeza ubu ndibuka cyane umbwira uti Uwiteka avuze ko atazagutuza mu Buyapani kuko wibwira atahubwo ni muri Amerika ati kandi azaguherayo umugisha mwinshi uwo mugisha nibyo koko ndi kuwubona umwaka ushize nabwo nakugiriyeho umugisha ubwo nari mfite akazi kagoye kandi mfatanya no kwiga ariko uransengera uti Uwiteka guhaye akazi keza byihuse gatunguranye n'umuryango uzakubera ababyeyi muri Amerika kuko abanjye bose bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi umwaka w'1994 ubwo nagize kujijinganya ku byo Uwiteka yavuze ko bitariho abiremye ako kanya ibyo byose byangiriweho mu gihe gito nk'icyo guhumbya mbona akazi keza kandi mbona n'umuryango w'abayahudi b'umutima bemeye kumbera ababyeyi kuko Imana dukorera ariyo kwizerwa ngushimiye ko uri umunyamasengesho udacika intege amasengesho yawe ya buri munsi yabaye nk'umubavu uhumurira Imana neza amen kuva Imana yakugira umuhanuzi uri umwana muto wabaye wo kwizerwa imbere y'abantu n'Imana amen kuva mu myaka ya za 90 uzamuka imisozi y'ikabera kwa Mariamu muri Kongo kugeza ubu uracyakataje mu masezerano usa nk'uworoheje mu by'ubu buzima ariko urakomeye cyane kuko utungishije benshi Imana yatekereje ko uri uwo kwizerwa nuko ikugabira umurimo wayo nkwifurije kuzabona Imana amen warakoze cyane amen ndagukunda cyane amen ngubutumwa Eugene yakugeneye uyu munsi wa none agushimira imbere y'Imana ndetse n'imbere y'abantu kuko azirikana ineza wamugiriye kuko azirikana urukundo wamugiriye kuko azirikana uburyo wamubereye umubyeyi amen kandi ucyumubere umubyeyi amen mbere yuko ngo impano yakugeneye Fausta mujye umaze usenga Imana waciye abantu amafaranga inshuro zingahe uca abantu amafaranga yego ntayo njya
ibyo bintu uko bigezweho ko abantu bagira batya bavuga ati mbere ko ngusengera uranyohereza ibihumbi 20 kuri mobile money cyangwa se urayampereza kugira ngo umbone ko ngusengere ariko twebwe twabonye imana ntabwo uhanuze imyaka 12 ntabwo ariko twabwiwe usenga imana yonyine ibizukwiriye kubaho yego ibizukwiriye kwambara yego ibizukwiriye gukaraba ibizukwiriye mbese kurya ikacinzira yego ariko ntabwo dushobora gushakira inzira ku mwana w'umuntu amen uwiringira umwana w'umuntu avumwe avumwe yewe niringira imana y'umwijuru imana igumugisha ya mana imwe yatubwiye yego yasohora yes, abisirayeli natwe nanjye niyo impa impunga buri munsi yego kubije no kugukera ariko ndaciye umuntu amafaranga ndo musengere imana ni urukundo imana si umuntu abo rero baragwiriye mu imisi kubera ko abo baje vuba imana zabo ni inda ariko ijambo ry'imana ni indamu kebwe ntabwo ari indamu yego kebwe turi abakera ntabwo turi abantu b'ubu rwose si imyaka 12 unatangiye ubuhanuzi yego yego iby'imana ni kwikwanda kuzi imana igukomereza ni iby'ikwanda bizi amen ugisha mwinshi cyane ariko kandi hari ijambo yavuze rikomera avuga ngo ugaragara nk'umuntu woroheje birashoboka cyane ko ushobora kuba nta kintu ufite mu rugo nta bintu utunze nta butunze ufite pe kera akuze kuki utabwira imana ngo iguhe ibifaranga niba usengera abandi bakajya muri amerika kuki utabwira imana ngo iguhe ibifaranga kweri ariko ntabwo na isaha y'imana yageze nta kintu cyayiye tandukanya nanjye isaha izagera cyangwa irimo iri kugera niba sinabigiraga kera njye nega nzi Kigali ndi uwa kera cyane abantu bakamwa ariko nyabade agera Kigali cyangwa agarukira kuri Nyungwe ubuhanuzi tuzagira arara abandi bakagera bakazana ibitagenda bakaziraho ariko ntiyaba yagiye yego aho nkabwo ati njye ngerayo ariko isaha y'imana ntiragera isaha y'imana kandi umuntu imaze mbere w'umugisha ntiramuremo ntabwo iramuremo ariko arahari ariko nawe nakugiraho umugisha guhura n'umukozi w'imana nkawe ni ukuri n'ikintu kidasanzwe amen amen yesu aguha umugisha amen amen haleluya ariko ubwoba ntibushire wambaye n'ikanzu nziza ni ukuri kw'imana kubera ijene amen byose ni ijene ni ijene ye data we ariko ijene imana izamwihera ijoro ni ukuri kw'imana ewe nta wundi mbikesha yego ndumva nishimye reka rero tukugenere iyi mpano n'ubundi umugabo witwa Eugene yavuze ngo mwimukirire isi uramfasha gutya noneho ngo ufashe mikorofone ufungure neza witonze turebe ko ni iyo mpano yawe yaba yakugezeho yuzuye neza nk'uko yabyifuje yego yego isaha y'imana ni ukuri isaha y'imana mfasha basikire rose sikire difu amina aleluya wari warabimbwiye papa amina saa iyo ni miliyoni yuzuye yuzuye ariko witeka we ugira neza nanjye iby'imana yambwiye izabisohoza cyane ukuri ntabwo ari kera ntabwo ari kera iraje kuyuriza ukindi rifu mukandaro wabyumvise se witeka we arenga ahinguka arenga ahinguka ferege desiti fole bone tayi iraje ariko witeka ni mwiza abere mwiza abamutuza bose iraje ibigenze neza neza mureroshye ni amafaranga 100,000 ayo mafaranga rero yambwiye ngo kwa kundi ujya ugura icya ukumva ubuze uko ubigenza ujya ukoraho makeya abizabanye amasengesho imana ibaha n'impano y'ubwenge ukamenya ukuntu ukoresha udufaranga neza sibyo ariko ari yari arambitse hasi ushaka kongera uyafate ariya ngo urebe ukuntu harya iwanyura ntihajya haba imikorere nubwo biba bisa nk'ibigoye
ariko burya Imana ivuye ku Mana no ku bantu b'Imana Imana iho umugisha cyane ko mbizi ko mutafa kuhita muvuga ngo ugiye kuhita uyakoresha utarabanza kwihegeka ahantu ukabanza ukabisengera Imana ikaguha amakuru ntabafa kufuje ubusa amafaranga gutyo gusa uhiteka ni mwiza uranshekeje Imana irambwiye ati mu kwezi kwa gatanu nzagusetsa kwa gatanu ukuri yambwiye uravugisha ukuri ukuri tata ukuri yambwiye kwa gatanu yego ndaje ngusetsa yego Aleluya. Bitaka ni mwiza. Hanyuma Eugene nyuma yo kugwa buno butumwa rero. Yambwiye ngo ntabwo nokuri ntabwo bingana n'ukuntu yumva yakubiye kugira icyo akora. Ariko uko biri kose kuko mubana byanze bikunze. Amen. Azakomeza uko Imana izamushoboze. Azabiko ngo ntabwo ashobora kukwibagirwa. Amen. Fauster. Ntashobora kukwibagirwa. Uko byagenda kose ndagira ngo rero nawe ugire icyo umubwira hanyuma noneho tukubaho ariko utaragiye icyo umubwira harya ntutuye Rusizi ni muri za Rusizi harya urenze mu ishyamba uragenda ukagera ikamembe ukagera ikamembe ukagera ikamembe ukafata indi modoka ekata kujyana Nyabitekeri burase nanze ko izabugara mu gukomeza hirya gushye ko nawe bitoroshye yambwiye rero ngo hari igihe ashobora kuba agushaka ngo ntakubone sinzi impamvu ngo atakubona ariko ndagira ngo akanakusa nk'ugira gutya mfumbura mu gake ako se mikorofone kwa iki yarambwiye ngo ukwezi kwa gatanu ni njye nawe kugusetsa isuwe yewe data we Nibyiza kureba b'Imana bateranye bakundana Mwuka wera na ubatsunda ubazengurutse Amen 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 ariko Amen Amen Imana yagize neza ndi bisanzwe no kuri Imana zamugira mwijuru Yes. Yes. Yakoyuma. Yakoyuma. Birandens. Mana nushi. Mana waburya warunze. Nuko Imana nako. Uruze na ijanura mu mbiki turamwimana. Kuko warunze kugihari iki? Waramwimanye papa. Wimanye Imana ijene, waramwimanye. Haleluya. Ko mpamvu zanya bate. Mana nushi. Amen. Mana nushi. Mana nushi no kuri. Imana nishimwe ijenda gukunda na urangunda kandi urabinyeretse wankunze kera ntamenyekana ariko uramenyekanishije ndagushimiye nasengeye benshi harabari muri Amerika urabazi harabakize bikomeye urabazi kandi binyuze muri njye ariko ntabwo yigeze banyitaho ndagushimiye kunyitayeho ndagushimiye kuba hafi yanjye ndagushimiye ko wambere inkora mutima nanjye nzakubera umubyeyi kandi nanjye nzakubera inkora mutima Amen. Amen. Ya kugeneye rero iyo mpano arambira ngo ntabwo yayikugeneye ngo mujye muvugana nawe gusa. Muzavugana n'abantu bose. Ngo ariko nyaboneka. Nagushaka. Nuko intaka kuburi. Ikereka mujye uri wasabanye n'Imana. Uri mu bihe byiza byo gusenga connection ebyiri zo ntago bijya bikunda. Network ebyiri ntago bivamo. Imwe igomba kubivuyeho. Ariko kandi no mujye umunashakisha uri murakora imirimo kugira ngo utere imbere nabwo ntabwo ugomba kuba muri telefone ariko mu gihe cyo gukoresha telefone nyine ajya kubona yasaga umugisha ajya kwicarira n'impano zawe zibuke konsta mu cyane murabona ko ibintu ntabwo byoroshye kandi turi mu mwuka ubu ngubu ntabwo turi mu mubiri ni umwuka w'Imana uri murakora kubera ko hari igihe kigeze kugera Ikora neza maze ubirebere
Mana ndagiyomba kirimo uyikore neza maze wirebere gukora imana ndagiyomba kirimo uyikore neza maze Mukatubona tujya mu butayu mukabana tujya gusenga tukajya mu mashyamba ngo turimbure mukoro nukuri ko Imana ntabwo turimbura mukoro kuko nubwo Imana itaduhereza amafaranga nubwo Imana itaduha ubutunzi bwo mu isi cyangwa iduhereza ibya bisi bashaka ariko tukabona ubugingo tukabeshaho abantu benshi abantu ngo batwita ko ngo turi abatindi wo kubabarirwa kandi dutungishije benshi nta gihombo kirimo gukora Imana nta gihombo kirimo wowe yikoreye neza gusa maze birebire namubonye Nyabade Nyabade ameze neza cyane amen reka tunyaruke rero tugere ku muntu witwa ikirere ko kitoroshye umugabo witwa Francois Nsekanabo papa wanjye yesu ashimwe cyane ya mikorofone yagiye he bakunyegerereza mikorofone rwose yego abagabo benshi rero ntabwo bajya Imana ntabwo babyumva neza hari n'igihe bavuga ngo kiriya cyabaye igicucu kiruka inyuma y'abagore ntashobora kujya ku gushaka imibereho ngo yirwe ajya gusenga rimwe na rimwe nawe wajya mu mubiri ko hatako si ubundi wa mugani ibi bintu mba ndimo ni ubwenge harimo ubwenge cyane ariko burya ni waba mu bwenge harimo ibanga harimo ibanga ko umugabo umwe yageze kuvuga ni umusaza w'umunyamurenge yaravuze ngo umuntu wikunda ashakisha inzira zose zatuma agera kuri Kristo kugira ngo azamuhe ubugingo kuko muri Yohana igice 14 umurongo wa gatandatu aravuga ngo ni njye nzira ukuri n'ubugingo nta muntu ujya kwa data namujyanye kandi zimwe mu nzira zigize kuri Kristo nudasenga musome ijambo ry'Imana Kristo kumubona kwa heri ntibishoboka birahabanye wahisemo neza rero yego umuntu umwe niwe arembye yarangije aravuga amaze kumfasha abayizi aremba ngo komeza inzira watangiye wicika intege wahisemo neza nyagasani muri kumwe bwanjye bwose nzimana nimbona ngiye gutsindwa Mazimana niyo nyiruvunye niyo ntanga imbaraga kuko namenye kwihunda nzajya nyihungiraho niyo mukiro ku bantu bazi ikinyarwanda neza kwambaza no kujya gute no gusenga si ugusenga buriya iyo umuntu avuze ngo nzajya nyihungiraho niyo mukira ubwo no kugira gute no kwisenga ubwo si ugusenga gusenga wahisemo neza rero kuri no kuri ko Imana yahisemo neza ubwo rero umugabo witwa Eugene mwahuriye muri iriya nzira yo guhitamo neza yego no kwambaza Imana yego aramukunda nange ndamukunda cyane kandi yambwiye ijambo rikomeye umuntu wabuze ababyeyi be muri kiriya gihe akabura abavandimwe bo bose akaba imfubyi nyakamwe ariko akambwira ngo hari umuntu nshaka ko uzajya kundebera mfata nk'umubyeyi wanjye ukuri nka papa wanjye si ikintu gikomeye kirakomeye rwose ubusanzwe amafaranga menshi wamuhaye ntayo nta n'atanu namuhaye nta na make uretse Imana hari inkweto usa muguriye nta n'imwe hari n'amasogisi
ibaze ikintu cyatumye kwita umubyeyi ni imana yabikoze byose maraso ya yesu ni ikintu gikomeye yaduhuje yambiye rero ngo ibyo yari wakubwira byose ni byiza kandi abimuvuye ku mutima ariko abayumva bidahagije ko yumva isi yose ikwiriye kumenya umugabo witwa Nsekana wa François kuri imana imuha umugisha arangije kubivugira ku karubanda yakagombye kuza karangurura ariko ntibimukundiye yego ariko byanze bikunze isi yose iramenyetse kanabo ko yabaye umubyeyi mwiza nukuri turamushimiye ko zirikana abo babanye yambwira rero ngo nkubwire ngo mwene data nkora mutima yanjye François ndagushimira cyane ko wambereye inshuti nziza kugeza ubu ukuri amasengesho yawe ni urwibutso rwiza imbere y'Imana ndakwibuka mu mwaka wa 2001 ni kera cyane ni kera nokuri ni kera ubwo twari duhuriye ikabarondo ikibungu ku musozi witwa Sinai yego naho warasengeye nige wahayoboraga narasengeraga nyina icyo gihe nari umwana muto nigaga mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye tronkome yego icyo gihe nari incobewe nari nuzuye umuruho mwinshi n'umubabaro w'ubupfubyi nokurambwira uti yewe wa mwana we humura uwiteka arambwiye ngo azakugira ukomeye abantu bazajya bagutangarira yego niko byagenze kuva icyo gihe kugeza ubu wakomeje kunsengera no kumba hafi ni nge wa mwana wabaye umugabo ugushimiye nukuri ndamushimiye nanjye amen yarakoze kuzirikana ibyo Imana yakoze nta jambo Imana yavuze ryigeze rigwa hasi nukuri ntabwo wigeze uvangirwa nibyo ni Imana yavugaga nibyo warakoze cyane kwemera gukoreshwa n'Imana nukuri ndashimye nanjye ndagushimira ko mu mwaka ushize wa 2021 wemeye gukoreshwa n'Imana ikavuga ko impinduriye amateka uyu munsi byose ndi kubirebesha amaso aho Imana igeze ikora nukuri ni heza aho ngana niho kuri ndacyari mu masezerano Imana ntiyamagara abakomeye aho bikomeza abo yahamagaye nawe uri mu bakomejwe n'Imana uzakomeza kubinyangamagayo mu bantu no ku Mana ukuri komera cyane ku Mana yawe urimo mwuka w'Imana yera Imana iguha umugisha ukuri nange ndamushimiye nange ndamukunda ubutumwa rero yakugeneye arangije arambwira ngo uze kumushyikiririza impano hanyuma arambwira ngo ntabwo zihagije zo ni nkeya cyane bigereranyije n'umumaro we wamugiriye ariko nta kintu azarya ngo kwime ndamushimiye arakoze kuzirikana ubwo twabanye yego ndagira ngo ifungure rero hanyuma utwereke ariko kandi uyu mugabo mureba witwa François arimo afungura impano agize n'ikibazo urutoki rwe rugira ikibazo rwaramugaye ariko ngo arimo aragenda akira waruvuze uti nanze ko bashaka kujya barukata kwa muganga ariko nangavyibura ko barukata oya ni bakakata urya vyibura ndani rwa rwara mugara ko rugaragara nacyo ruhari urimo rurakira ariko rugukira eje mushobora kuba mwerukana afite urutoki ruzima ariko ntacyo Imana ni nziza yego ese ubu sinagufasha bitewe n'urutoki ko rutameze neza akira nawe ni ukuyambwiye rero yambwiye ati nkubwire ngo ayo mafaranga agera muri miliyoni ni ugusenga Imana ikaguha icyerekezo n'igihe umuntu aba akicaranye ategereje igihe cy'Imana ugatangira ugakora Imana ikaguha umugisha ufatika kandi ngo ntiwibagirwe gukaragwa ugakomeza ugasenga Imana kuko byose tubikura ku karago yego arangije nambwira rero ngo nkugeze iyi mpano iyo ntabwo ndamenye icyo ari cyo ariko uko biri kose urayitwereka
Okay. Ndashimiye rwose kuko Imana impaye telefone nubwo nizera ko izayimpa ahubwo twaravuga ngira ngo mbese uzayibona ryari numvaga mu bigaragara izanyuza mu zindi zera ko Imana irakoze kubikoze kandi ikoresheje buje n'Imana mu mugisha yego Imana mu mushikano ngira hakuye Imana igumisha n'ukuri kandi nawe Imana igumugisha kandi kandi nuko Imana izahindura amateka ngira ko nzacuruza ariko ngo ntazi igishoro kizanyura ahubwo rero ko isaha igeze gakoresha umukozi w'Imana mu jeni kuzirikana iby'Imana yakoze kandi yaduhuje ubwo no gusimana mu mushongera hakuye yego ndamushimiye amen ariko na burya nawe warabibye yego burya warabibye aho ngaho naka watangiye kugenda usarura gake gake ni kubera Imana ariko kandi nanone nibiza gutuma ucumura uvuga ngo hari abandi bantu wasengeye umuco kuno nyabade yatubwiye nasengeye abantu benshi bajya muri America bagira bate eh buriya ni ku Imana ikose yego Imana yabishatse wasengera abantu bose bakana kwibagira aho gutera ni ko binagenda ahubwo baka kwibagira aho bose bakagenda byanagenze cyane kandi ari Imana yabyemeye eh Imana yabyemeye da kuko ibyo ni ufata nka David bara David ni kandi akazirikana ineza y'Imana cyane ifite babanye akazizirika rwose ngiye ko mufata kandi ikindi kintu buriya n'uje utinya umuntu Imana igera neza akibuka abantu yego ahora tere imbere yabari n'umucyanutse kandi abantu umugisha ahora tere imbere ejere ni mubona guzi ndege akagira ate nimuzagira ngo ni cyane za muntu ukomeye nuko atekereza abantu bimana za muntu ukomeye mateka azakomera cyane yego maze rero uzabisengera abantu nkukaje wabwira ngo ni Imana ni mama aragukugirira neza ngo ntuzanyibagirwe wasinge nabikora akantu ntago Imana igakunda kwakoze bimana singe nabikora ko nakumvisha abakozi bimo ngo maze ngo Imana ni mara kugeza hangaha ngo ntuzatwibagirwe ntago Imana ibikunda uceceka nakwibagirwa zakwibagirwa nakazi kandi ibyo n'ubuyobe kuko ngiye muri Imana impagakiza akama n'impano numva ko iyi Imana inkoresheje mu bigaragara ko atari ngi ubukozi nuko ngo nibi navuze ikabinyuzamo n'undi bizanabikora cyane ubwo rero amukoresha itano mukoresha mu bigaragara ko Imana ikorera yego ubwo rero ushinda ku byo akoze rwose Imana impa umugisha hari amen yesa guha umugisha mwinshi cyane reka tukureke noneho wakira impano yawe uyishyikire rwose noneho usubire mu byicaro Yesu aguha umugisha hanyuma François Yesu amuha umugisha mwinshi reka tunyaruke amasaha yagiye tugere ku mubyeyi witwa Virginie wa Maria arahaguruka wa Maria rero wa Maria abanyamasengesho benshi usanga bakunda kuba birabura gacho poko no munyamasengesho inzobe nawe rebe inyuma rebe abenshi barirabura n'abajya gusa inzobe baritukuza ariko baba batangiye kugwa uko abantu b'inzobe bakunda kugira ibintu by'ubwibone ariko Imana yakugiriye neza iguhamagara umuhamagaro mwiza wo gusengera abantu kandi iki ni ikintu gikomeye buriya biravunana cyane kubona umunyamasengesho bene data munyumve niba nimba mvangiye mu mbwire biraguranye cyane gusengera umuntu utamukunda biravunana cyane hanyuma bitwa Yona ngo Imana yambwiye ngo najya kuburira ubwoko bwayo bigiye kurimbuka abantu bitwa Inenewe ngo arangije ngo kwere ngo ukuntu yabangaga bitewe n'ibyo bamukoreye yanga kujya kubaburira mara watura urababurira tu abyanze bigenda kwa kundi ariko buryo usengera umuntu utamukunda buryo byaruta nawe wabyora kuko ntangurano ufite Virginie rero Imana iragukunda cyane kandi iragushimira cyane kuko umuhamagaro wawe ukoresha neza kandi gushimira n'urukundo ugirira abantu b'Imana bamwe mu bantu ukunda cyangwa se urukundo rwagezeho rwawe Jeanne rero kuko mfite amateka y'umwihariko ushobora kuba atandukanye n'ay'abantu kuko umuntu yambwiye yapfuje ngo atari umubyeyi w'inzobe uraza kumubona bitwa Virginie ntabwo nabona ikintu mubwira mu mpapuro yanditse urabona impapuro nyinshi ziragenda zikagera hano hasi
ariko yambwiye ngo ntabafite nta yabuze ibintu ari bwanike n'ibintu ari buze kureka kureka kuno gukunda nange ndamukunda yambwiye ngo nagiye nashatse kwandika muri nakwandika impapuro nyinshi ako umubwire yuko nta kintu mfite namubwira kubera urukundo mukunda ngo aragukunda cyane ngaragukunda cyane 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 nange ndamukunda cyane kandi ahora ndwanira ishyaka niko yambwiye ngo mu mpapuro zose mu nyandiko nandikiye abantu niwe muntu nashyizemo amagambo make ako namuze ibintu mubwira kuko ndamutse mubwiye nakwandika impapuro nyinshi ntabwo mbizi rero mushobora kuba mubiziranyeho ariko mu magambo make yanditse yambwiye mumubwire ngo wa Mariya mwiza uri umuvandimwe mwiza cyane kandi uri n'inshuti yanjye nziza cyane ati ndabyibuka cyane mu mwaka wa 2006 ni kera ikigihe nari nkiga muri primaire ngewe kandi dore ndakuze naranashatse ariko aracyabyibuka ntabwo njye nibuka umuntu wanyishije muri uno mwaka ariko arabyibuka ntabwo ajya yibagirwa bishende ubwo naburaga amafaranga ibihumbi mirongo ine ngo hari amafaranga ibihumbi mirongo ine yabuze muri 2006 yo kwiyandikisha muri kaminuza esuwe ndetse hari n'uwo twari dufitanye isano wari wansezeranyije nkora urugendo rurengiye kumureba ngezeyo arambwira ngo arafite ariko ntayo yampa ndangije nkorwa n'isoni ngaruka ngusanga ndabikubwira sinzi niba ndabikubwiye cyangwa bihimbye yarabikubwiye icyo gihe wagize agahinda kenshi kuko nawe nta bushobozi wari ufite ariko waragiye urayaguza urayampa ngo njye gutangira muri kaminuza yari inguzanyo watse urakoze cyane uri imfura Virginie ni ukuri uri imfura uri inyangamugayo urukundo wanyeretse imana izarukwitura imana iguhe umugisha sinabona icyo mvuga n'icyo ndeka ndagukunda cyane ibihumbi mirongo ine nanjye ndamukunda cyane uje nanjye ndagukunda kandi urabizi ko ngukunda arabizi urugamba twarwanye ya ngayo nguko rero ndumva uko biri kose imana irazirikana kandi n'abantu bayo barazirikana nta na rimwe uzigera ugira neza ngo imana ibyirengagize umuntu yakwirengagiza ariko imana ntabwo yabyirengagize ndagira ngo rero ngo ushyikirize impano yawe nawe urazigura hanyuma ngira ngo arimo afungura n'iriya baruwa yindi ari amafaranga miliyoni n'ubundi nayo gusengerwa hanyuma imana igatanga icyerekezo cy'ubuzima kandi uko biri kose ayo mafaranga ni menshi cyane ugereranyije n'ayo bamureke yatangije ni amafaranga menshi cyane ugereranyije n'abantu badukurikiye ayo batangije bivuze ngo imana nigushyikira uzagera kure cyane kandi uwo mugisha aho wabibye ibihumbi bine mirongo ine wabibyemo cyangwa n'ikindi kintu wabibyemo kizatanga umusaruro ufatika kuri wowe n'ubwoko buzakukomokaho yesu aguha umugisha kandi agukomereza amaboko ejo naragukunda cyane yego urimo usubira mu byicaro byawe nagira ngo ngushyikirize n'ubundi ino baruwa ni iyawe n'urwandiko rwawe yesu akugirire neza cyane yego tugeze ku muntu witwa pacifique rero we
kimwe mu bintu ngo kuzo no kuhora wisekera eh ngora wisekera ubanza utazi ko iyi se nyine yamanekiwe n'umwanzi satani eh njye se bona ramahoro eh ora nta eh ngizana rya vuba mu kipasifike eh umunyamahoro umunyamahoro uwo wisekera byose ubona ari amahoro mbese ushobora kuba wanasangira n'umurozi ntari bito ariko Imana ishimwe cyane igitanga amahoro kandi amahoro yose atanga ntagira akagero ntarondoreka ngo uramutse utataye amahoro yose yaguhaye ntabwo ashobora kuyagukuraho ariko umuntu ashobora kuba ari mu gihugu afite amahoro umwanzi akaza akakimukuraho akayamukuraho ariko Imana ishimwe cyane Pacifique rero yambwiye ko muvugana cyane avuga ngo muravugana cyane ujyanije n'uko abandi bavugana ibyo cyangwa arakubeshye nibyo turavugana cyane ariko ngo ntabwo bihagije niyo mpamvu yambwiye ngo nkubwire aya magambo yambwiye ngo nkubwire ngo Pacifique nyakugira Imana uri imfura ngushimira urukundo wanyeretse no kumba hafi kugeza uyu munsi ndakwibuka cyane ndambikaho ibiganza n'abashumba mu rusengero rwa DPR Nyarugenge mu cyumba cyo kuwa gatatu mu mwaka wa 2015 ngiye kwiga mu Buyapani ukampagarara iruhande ukansabira umugisha kandi uhamiriza abantu mu iteraniro ryose ibyuzu biteka yankoreye wakomeje kumba hafi no kunsengera uretse nibyo dusangiye amateka menshi y'ubupfubyi no kubura abacu muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 ariko wambereye mushiki wanjye mwiza mu kimbo cyabo nabuze bose dufatanya muri byinshi mu buzima nzi ko uzi gucishwa bugufi no kugira ibisaga wihanganira byose ariko komera izuba rizongera kurasa Imana izagura imbago zawe nkuko yagwiza ya bese ndi umunyamahirwe kuko ngufite warakoze Imana iguha umugisha Imana ikomeze ikubambira amahema ndagukunda cyane uri mushiki we nibyo je ne twamenyanye 2011 tumenyana twari twarangije kaminuza dukora groupe y'abanyeshuri barangije bacitse ku icumi rya Jenoside muri JAEJ dukora famille twari abantu 30 cyangwa barenga gato nta n'umwe waruziranye n'undi twa duturutse mu makaminuza atandukanye kuva icyo gihe Eugene rero anyiyumvamo nari umubyeyi yari umusore yakundaga kutuganiriza cyane no kudususurutsa muri iyo groupe ariko haza kugera igihe harakonja ndibuka twigeze kujyana twagiye guhemba umwe muri twe wabyaye dutashye dutana muri bus twicaranye nibwo yagiye ambwira ibibazo yahuye nabyo bikomeye nta kindi kintu nigezemo hagifatika uretse kugenda na urwo rugendo no kumutega amatwi ndamushimira ko yabizirikanye ntabwo uje najya yibagirwa umuntu wamugiriye neza n'akantu gatoya nk'uko mwagiye mubyumva arakazirikana ndi umuhamya w'ibintu Imana yakoreye Eugene ko twabanye mu gihe cy'amarira andirira ubuzima bugoye cyane muri Kigali ikibazo cy'amadeni ikibazo cy'ubuzima bukomeye Imana imutabarika moha kujya kwiga byose ndabizi ajya gushima Imana mu gakinjiro yambwiye ko ntagomba kubura kugira ngo kuko ndi umuhamya icyo gihe nari mfite abana bato y'impanga bato cyane ariko arambwira ngo ntago nshima Imana udahari uri umuhamya twagendanye naragiye rero sinari nzi ko ibyo kujya imbere birimo ariko yarampamagaye ngiye imbere antangaho umuhamya ko twagendanye urwo rugendo nanjye ncitse intege menya ko Imana yagiriye neza Eugene nta kintu na kimwe kinanira Eugene arashima azi gushima Imana azi kuzirikana aho yamukuye kandi ni umumaro kuri benshi muri iyo groupe tubamo ni umunyamumaro yakoze ibintu by'ubutwari Imana imuha umugisha kandi turamukunda
rwose urakoze cyane Pacific kandi amahoro y'Imana ajya komeza kubana nawe kandi uko biri kose uburyo umuntu wese yaje mu buzima bwawe arakwigisha nawe uzamwigireho ikintu gikomeye wabonye afite kidasanzwe reka mushyikirize impano yawe nawe uraza kudufasha n'ubundi uyimwereke ko yakugezeho rwose yego Eugene ndetse namwe abakunzi bazabunisha murabona ko impano rwose yageze kuri Pacific umubyeyi wabaye umumaro ukomeye cyane kuri Eugene kandi Eugene ntabwo ajya yibagirwa akantu kose umukoreye ko umumaro arakazirikana niyo mpamvu yatekereje kuri Pacific haleluya haleluya Amen. Amen. Ngaye. Yesu aguha umugisha. Hanyuma reka tukwereke rero ujye kwicara. Amavuta. Bakunze bazabona icyo rero ngira ngo icyiciro twari turimo tubaye tugisoje. Ako ni twaba turekeye aho. Cyangwa dukomeze. Dukomeze nta kibazo n'imbeho ntirabica y'umusanze. Umukobwa mwiza rero nawe nahaguruke mu izina rya Yesu. Uca mikorofone. Imana itanze ubwiza, n'umubwire. Imana itanze ubwiza, ikaguha ubwiza ukabona yuko unyura ahantu abantu bakavuga ngo uri mwiza. Jya umenya ko Imana ishaka kubibyaza umusaruro. Yego. Ariko mu bwami bw'Imana. Ubibyaza umusaruro mu bwami bw'Imana. Umuntu akubwira ngo uri mwiza ubwo Imana ihabwa icyubahiro. Ihabwa icyubahiro. Noneho natambuka ahantu. Ugerageza ukora akantu keza kuburyo abantu bose bavuga ati umukobwa mwiza nk'uriya koko. Yakizwa, yasenga se. Yego. Yakubaha Imana bigakunda. Ibyo bintu bivuga ubutumwa bwiza. Murakoze. Kandi Imana igwa n'ibifaranga byinshi ujye utwara imodoka n'unyura ku banyamasengesho ubatware. Bavuga ati mugiye hehe ubatware Imana ihabwa icyubahiro nabyo ikintu cyose Imana itanze ibishaka kugira ngo ugeshereze icyubahiro Yesu aguha umugisha yego ahimbazwe ndagira ngo rero harya ufite umubyeyi yego arahari hano sarimo yego ari hese ni cye kintu muzi wo gikomeye cyane reka tumusaba ahaguruke sa nkwigira hino mama wanjye wigire hino rwose nimushaka umugira kuri akano ka esikariye ka kabiri ikintu muzi wo gikomeye umwigira kuvuga ati umubyeyi wanjye umwigiraho niki ikintu muzi wo gikomeye agira urukundo kandi yumva abantu uzuvuga ibyo by'ubuzima uzuvuga iby'ubuzima uzuri mukuru uzuri umwana uzuri umukecuru arakumva kandi akakugira inama yaba afite nuko agufasha akagufasha hanyuma ikintu wumva wamwigiyeho kumva nawe kiba mu buzima bwawe ni iki ikintu namwigiyeho ni ukugira urukundo ikindi namwigiyeho akunda kumbwira ngo sinkage numva umuntu ufite ikibazo cyangwa ufite ibintu by'ibibazo ngo mwirengagize mfite uburyo njye ngerageza kumwumva niba nafite icyo namufasha iri nama mumwereke ko turi mu murongo umwe yego mama wanjye Yesu aguha umugisha mwinshi kubera ko watoje umukobwa wawe ibyiza ubona se byibura bikunda kuko hari igihe nyine ubyara umwana ariko bikanga ukagerageza bikanga ubona bya bikunda rero mukozi w'Imana reka nkubwire umwana uyu mwana wanjye ubu ngubu mubona gutya ni umukobwa ngira wenyine ariko yambereye byose kuba umwana byararenza mbere inshuti burya rero yawe ukunda kukwigiraho byose kandi muraganira mukuzuzanya nzi ko icyo mu buzima agize imyaka ingana n'uko angana
ariko ndakubwiye ngo nta muntu urampamagara ngo ku ishuri byabaye ibibazo yari nzarangiza secondaire nta urampamagara nta weekend ntaki ari mu rugo ari no ku gasozi azikujera namubwiye ikintu tugomba gukora azi gukora icyo namubwiye arubaha ntabwo yigeza mbabaza kuko yarazi ko nahuye n'imibabaro myinshi ntabwo yigeza mbabaza rero kandi nanjye mwifuriza kutababara mu minsi ye yose yo kubaho ntakababare yari umva isamumeri juru cyo kiruta byose hanyuma reka nsabe no bundi cyusa cyusa ni umusore mwiza cyane Namastari buriya rero no kumustari ntabwo imana ibyanga pfa kuba gusa wubaha imana cyusa ni karibu uze iruhande rwa mama wawe rero abasore twe dukora ibintu bitandukanye n'ababyeyi kandi ntimuka turebe nabi mu gihe abandi badafite imbeho twe tuba tuyifite mu gihe abandi bafite imbeho twe ntayo tuba dufite niyo mpamvu mubona cyose yambaye umupira w'imbeho we nta kibazo afite ubungubu dukora ibintu bitandukanye n'iby'abantu bakuru ntajye umuntu umwibazaho cyane cyose umeze ute fata mikorofone ujye ukina basikete byagenze gute bari kubakina basikete bitewe n'ahantu ukuriye n'ahantu neza ntabwo basikete hari ibyari ibintu bakunda kuko urabizi imikino ahenshi ihera mu ishuri cyangwa dutuye nakunze kuba ku bibuga by'umupira w'amaguru wakina ufitina futuboro izamu samwegera ruguru ho gato kuri esikariye dore cyusa ni urwego neza ubwo nabonaga mama wari muremure ureba kugira ngo abantu bamenye uburyo ari muremure reka mpagarare hano kuko njye n'ibyo bantu benshi bawe urabona ko ari ikibazo gikomeye cyane bitangiye kuza ho gake so cyusa mama wawe umugabo witwaye Jean aramukunda cyane ku buryo uramusurangaye gato ushobora gusanga ashobora kumukunda kurusha cyane rwose hanyuma ni iki mama wawe muzi uvuga uti uyu mubyeyi ikintu kidasanzwe mbona usibye no kuba ari umubyeyi wanjye uyu mubyeyi ntasanzwe ni iki cyane ajyaho urukundo rw'ababyeyi akajyamo urukundo rw'umubyeyi wacu usanga rutandukanye n'urukundo kuko tumeze turi batoya dushakira undi mugabo nyine ibyo byose umuntu abibona akuze ukiri muto ntabwo wabibona ikindi kintu rero muziho kandi mwigiraho ni kwihangana ni umwe mu bantu birangana cyane kuko ibibazo nta bantu batagira ibibazo ariko hari ibibazo biza bikarenga icyo gihe twagize ibibazo tubona twibyarenze twabona agatuje akiririmbira indirimbo zo mu bitabo hamwitanye kuvuga utu mukecuru ni avange ubungubu aho kwiruka bigeze akiririmbira byose umuntu agenda abisobanukira gake gake ariko kwihangana ni ikintu nzi neza ko agira cyane muri we agira cyane muri we n'urukundo ibyo bintu bimwigiraho cyane hanyuma ndaza gusaba reka nze gusaba pasi ka pasifike izina ryitwa soso solange soso ndaza gusaba ube wicaye gato cyane kuko niwe wahagurutse mbere mama wari yangana abahagaze n'ubundi ni umusirikare we ni umusirikare kuva kera urugamba rwanyu ntabwo rwari rworoshye utaba umusirikare ntiyari kubishobora hanyuma nagira ngo gato cyane nsabe cyusa unyemereye gato cyane nawe ngo usabe wicare ariko ube hafi gatoya mbanze ntange mesaje nahawe n'umugabo utwaye Jean mama wanjye abana bawe barazirikana kubona waranze kubazanira undi mugabo ntabwo bari bigushimire iyo uza kuzana umugabo kimwe n'uriya mubyeyi wapfushije umugabo afite abana benshi kandi ntekereza yuko byari bukunde
mu butoya bwawe wahuye n'abantu benshi bakurambagiza ushaka kuba mwakubakana urugo ariko urihangana kuko arebaga kurukabona abana bawe kintu gukura neza kandi bagakura badahura n'ibibazo by'abagabo babandi rero ntekereza ko iki nacyo bazafata igihe cyo kubigushimira ariko n'ubu ngubu barabigushimira kandi wabaye umubyeyi mwiza ariko kandi Imana yaguhaye n'umwana witwaye Jeanne wa gatatu umwana w'umugisha yambwiye ngo nzi imbere yawe kubwira amagambo akomeye uko biri kose ntabwo ari ukumena ibanga ahubwo n'ibyishimo byamusaze mu mutima we aravuga ngo nkwiriye kubwira isi yose iby'umubyeyi ukomeye Imana yampaye arambwira ngo nkwita Queen Margarita mwiza bakwita Queen umwamikazi Mana yanjye umubyeyi ukuze mu umwamikazi ukwiye ikamba ry'icyubahiro umubyeyi mwiza mukuru arikwiriye ineza wangiriye yakoze Imana ku mutima igambirira kungirira neza kugira ngo nanjye nzakwiture ineza wangiriye reka amagambo akomeye ineza wangiriye yakoze Imana ku mutima nayo igambirira kungirira neza kugira ngo nanjye nzakwiture ineza wangiriye ndabyibuka nk'ibyabaye ejo umunsi twahuraho nasengeraga kuri ADPR Rwinyana ahitwa mu Gatsata nari ndi mu masengesho rusange maze mbasaba ko bamfasha nkajya ku ishuri yari amasengesho rusange arimo abantu benshi barangije baranyihorera bose nta n'umwe wigeze mvugisha bose baranyihoreye nuko ndicara nkorwa n'isoni isoni zirangije nyuma waje kunjyana uranyihanganisha umpa ibiceri 600 ibiceri 600 wari ufite imbere n'inyuma icyo gihe wari wayakoreye mu Buyede ndetse ujya kunshakira umushinga uzajya umpa ibikoresho uretse ko ntari mbikeneye cyane ko farije yari isanzwe bimpa nk'uwacitse ku icumu rya jenoside ntiwarekeye aho wamuje n'undi muntu wari umukire wajyagamo amafaranga 50,000 yitiki buri uko nabaga ngiye ku ishuri warakoze cyane simfite icyo nakwitura gihwanye n'ineza wangiriye ahubwo ngusabiye kuzagira iherezo ryiza amen humura dufite ijambo ryahanuwe kandi rushaho gukomera urahiriwe mubyeyi mwiza kuko wizeye ko ibyo wabwiwe n'umwami Imana bizasohora ndahari nk'umwana wawe n'ukuri ndi umwana wawe kandi uhoraho muri kumwe ndagukunda cyane ubu ni ubutumwa bwa Jeanne nanjye ndamukunda kandi Jeanne yangiye ngo aruta miliyari abakire bubakisha ama etaje bakabaho neza bakagubwa neza 600 wamuhaye aruta 5,000,000 umugabo ajyana mu ndaya akayatayo 600 wamuhaye aruta 500,000 umuntu agenda kuzuza stoke akarya bikazashira amafaranga 600 wamuhaye ibiceri 600 wamuhaye Imana yibitse ahantu hatazagira inyenzi n'ingese ifite ahantu yabibitse umunsi uzahagarara imbere y'intebe y'imanza y'Imana nk'uko uhagaze uku nguku twese turimo tukureba gutya uhagaze gutya Imana izakubitsukira 600 wamuhaye ngo wiko wa mukecuru
wigeze gutanga idenari yo rimwe ni idenari yo rimwe ikubanza rikuta ntabwo nzi igiceri kidafite n'agaciro ngo cyagiceri yatanze nari ya 600 wamuhaye mu gihe abandi bose bamwumvishe bakamwihorera iyo utamuhaye ya 600 ntabwo aba ari kuba jene warakuze cyane yambwiye ngo ntabwo bimukundiye kuza ariko iyo byazaga kuba bishoboka niho ari kubikora ariko kubera yuko adahari kandi akaba afite murumuna we witwa Cyusa ngo Cyusa akikire akamiye kugeneye Cyusa aze akamuhe ariko wumve ko ari umugabo witwa Eugene ukaguhaye yego nyine ni kura yanjye ndi ni gucura gucura ni nde gucura ni Cyusa ipfura ni bushe hanyuma soso akaba umwana wo hagati mushiki wabo mushiki wabo yego kandi abantu nibumva ngo Eugene ni imfura nibumve ko yamubyaye mu nda oya ahubwo ni Imana yabikoze kubw'amaraso ya Yesu Kristo biciye mu biceri 600 aya 600 mujya musuzugura ibiceri 600 umuntu avuga ngo tudufaranga se twamumarira iki abantu bajya basuzugura reka twe dusabe urakamwambika neza noneho Cyusa ujye kwicarira ngiyi Imana rero ijye izirikana ya Mana igire mu mutima w'umuntu kugirira neza umuntu ntabwo bisaba amafaranga ntabwo bisaba ubutunzi bukomeye ntabwo bisaba kuba ufite bya mirenge ufite amamodoka ufite amazu oya bisaba kuba ufite umutima umutima w'urukundo nibwo butunzi bushimwa byose yambwiye rero ngo nkubwire ngo ako kana kwambitse sinzi ukuntu bakita muri rwa mahanga cyangwa mu Kinyarwanda niba ari sashe ni sashe hari bakita sashe yambwiye ngo iyo ni Imana yakabigukoreye ngo uri umwamikazi Marigarita kandi umwamikazi abaruta Miss undi abaruta Miss kwa nzi ngo Miss Rwanda burya uyo haje hari na message ngo Queen Rwanda yabaruta Miss uri hejuru aba Miss bose uri hejuru y'abantu bagaciro imbere ya Eugene agufata nk'umuntu ukomeye cyane yego wese aguha umugisha mwinshi ku bantu batari basha gusoma handitseho ngo Queen Margarita 2022 uzahora uri Queen imbere ye kandi Yesu aguha umugisha Imana igihembo y'abantu bakiri mu isi Imana igihembo hejuru y'udufaranga 600 Imana yarebye ubonana ubutunzi bukomeye cyane hanyuma reka nze gusaba soso uraza guhaguruka nawe ndizera ko waruhutse neza baguhereze akandi kantu gatoya uri buze guhereza Queen Margarita bakamwambika neza cyane hanyuma aricara ego iyo ni ya ntebe y'umwamikazi yicareho neza cyane unegame wumvuguwe neza hanyuma urayimwambika uti uhereye inyuma urahagarara inyuma yego ako memuretse gato buyikuye uberetse gatoya ariko ubu nta gahimbano k'umwuka mwamufite di ubu koko nta kantu k'agahimbano k'umwuka mwamufite ninde uri bukankirire wose Ayambaneza ndiyambura
ayumva neza haleluya ayumva neza ntiyambura ayumva neza amena haleluya hanyuma rero Queen Margarita ejene yambwiye ngo mu bwami bw'Imana urumuntu ukomeye cyane kandi usibye nibyo Imana ukiri mu isi zakunezeza kandi zakwishimisha ibyishimo bingana n'iminsi wabonyemo buri gihe cyose ureba ukibaza niba Imana igukunda cyangwa yaragutashye ariko burya yari ifite byinshi ikugambiriyeho kuko Imana yanyuze mu kanwa k'umuhanuzi avuga ngo nzi ibyo nibwira nzabagirira amahoro ntabwo ari ibintu kugira ngo mbaremo umutima ibyo muzabona hanyuma ako ni akantu gatoya k'imbuto wabibye burya yarameze rero irakura ijya mu mara igira umumaro rwose ntabwo ari ababyeyi bose apfa gufatiza imbaga oya n'iryo kamba nta muntu upfa kurifata ushobora no kuzahinda usaza nta muntu nirongera kubona uryama kubera umutima Imana yashyize mu rugo yesu agumije kandi gukora Imana biracyakomeje ni byiza bikubayeho no kugeza ahubwo ni ukugira Imana ikwereka yuko umuntu akiri no mu isi yabasha kumunezeza ibintu bikagenda neza yesu agumije mwinshi cyane rero arimo yicaye tunakomeza ndagira ngo gusa afashe na mikorofone gatoya n'ubundi nkubwire amagambo yambwiye akomeye cyane ngomba kukubwira wenda kubwira ariko hanyuma kubera yuko iyo tukiri mu isi twijya no ku bapagani si byo se twijya no ku bapagani iyo ubona umuntu atwaye imodoka yirukanka ubwo nawe ugomba kumenya yuko mu gihe uri gusunika isengesho urisunika uvuduka kugira ngo nyine ribashe kugerayo vuba ndabeshya se niyo mpamvu rero nta mu minsi ujya wicara wenyine ahubwo agomba gukikizwa n'ibisonga si byo se ndabeshya kandi nta gisonga cy'umuhungu kibaho ahubwo cyusa nanzana iyo ntebe urakikizwa n'uriya mubyeyi wigira hano kubera yuko wapfakaye ukiri muto na mama Eugene apfaka akiri muto niyo mpamvu mwabaye intwari kandi zikomeye cyane mpamvu agomba kugukikiza mukavuga uburyo Imana yagize neza hanyuma ndaza gusobanura mubyeyi witwa Bibi bi kwakoreye Imana ra ugomba kumukikiza nawe ukaba igisonga cya gatatu rwose gutyo noneho ndaza gusaba cyusa amfatira iriya mpano imwe ayizane ayishyikirize umubyeyi we namara kuyimushyikiriza arayifataho noneho igisonga cye cya mbere kimufungurire kuko ariko ntago biriya bintu byose yabasha kubifungura ngo bikunde ngiyi impano bagenewe reka gufungurireho soso nawe wari hafi kugira ngo ajye fata iriya mpano ayibike neza amen ngayo soso yishyikire ayo ni amafaranga agera muri miliyoni nayo nawe uzagerageza uyabyaza umusaruro
uko imana nyine izakuyobora kandi umuhungu wawe n'umukobwa wawe ngo ni ucura n'umukobwa wawe bazagufasha ibintu bigende neza Yesu agumugisha reka sosa gufasha hanyuma icyusaro tuzanira indi mpano imwe iraho ngaho bishikirize bibi hirya yego yego iyo ni impano nubundi ya mama wacu mama Eugene Queen Margarita aramufungurira yego Ngiyo telefone Eugene yageneye umwamikazi Margarita cyangwa Queen Margarita yagira aze ayishyikire kugira ngo birusheho kugenda neza Yesu abahe umugisha mwinshi cyane hanyuma ndongera gusaba n'ubundi Pacifique agira atya igera hino azane indi mpano Ibi bintu muza kubitindaho ikintu bita kugira udufaranga ducyo kumva ntiwaturekura ngo ntacyo twamara hanyuma ayishikirize Margarita ayifateho gato cyane aragomeza urura rurabo ntago ari ubururekure kirazira urura rurabo ni ikintu gikomeye cyane arafateho gato hanyuma ibi bintu ubundi agiye gucya ayifungure neza ayifungure neza rwose No, tuze kuzana n'indi nayo izane Pacifique ayishyikirize Nyabade. Aya ni amafaranga ibiceri 500 uramuhereza ikoreho. Yihereze. Urakoraho gato rwose noheza wongere umusubize. Umusubize ari gufungurisha. Funguriraho. Bene data reka mbabwire ntuzasuzugura umwuka w'Imana uzavugira muri wowe akakubwira ngo fata ayo mafaranga uyahereze uyu muntu ari umwuka w'Imana ntuzawusuzugure ngutekereza ko nta kintu bize kumara biri kose hari ikintu Imana izakoreramo mujye bana mara dufungura rero bagira ngo wongere witekerezeho wowe udukurikije kuri zaburi nshya utekereze niba umwuka w'Imana yarigeze kugukomanga akakubwira ngo gira icyo ukorera uyu muntu warangiza ukabisuzugura nurangiza uca bugufi imbere y'Imana ubwire Imana ngo mana mbabarira kubera yuko ahangana nararangaye ahari yo nza gukora gutya hari ikintu Imana iba yarakoze ku bw'uyu muntu kuko amafaranga ibiceri 600 ntabwo yatatangaye Eugene uyu munsi waba ari muri Amerika ari mu gihugu gikomeye nka kiriya arimo ari ku umuntu ukomeye ngira ngo iriya ni impano ikomeye cyane y'ibitenge Queen Margarita hawe ndagira ngo nubundi ni yawe iyi ni impano yawe rwose urcyo rwose dore nuko kumwuka w'Imana muyoboye amen uwo ni umukenyero aho umukenyero ubwo ngibyo iby'Imana ikorera abantu bubaha Imana kandi bakumvira umwuka w'Imana izo ni impano mama wanjye Queen Margarita izo ni impano Imana iguhaye kugukumvira umwuka w'Imana udufaranga ducyari ufite mu bushobozi bucyari ufite kujya gupagasa ugakora ubuyede amafaranga ugomba kugaburiramo cyusa wibyariye abana barebare burya bararya cyane ukayirengagiza ukareba umuyitwa soso umukobwa mwiza nkuri ukavuga ngo nibashake babwirwe cyangwa baburara ariko nkorera umugisha kuri uriya mwana muto yajeje guhungira ku mana Imana yarabizirikanye kandi ibi ni bitoya cyane ugeranyije n'iby'Imana izakora buriya no gutera imbere kwa Eugene ni inyungu zawe gutera imbere kwa soso bizaba ari inyungu zawe ubusoso azavamo umudamu mwiza cyane kubera amafaranga 600 watanze kandi ubu ngo ndimo ndahanura uriya musore wawe nubwo umubona ari muremure nubwo ari mwana rimwe hari byo utekereza ukabona nta cyerekezo urimo urabona ari ya 600
uzahinda usaza utekereza 600 uvuga ati aya ni 600 aya ni 600 Yesu aguha umugisha reka dusabe soso ashyikire zino mpano zose ego bibaradufasha kuzimukuraho hanyuma muzibike neza cyane gutyo yego mukicaye aho ngaho rero ndagira ngo nubundi dushimangire ikintu cyo kugira neza reka tugishimangire abantu b'Imana babyumve kandi bibahe ni somo fasha gutyo umwuka w'Imana nagi kintu akubwira ucyuvuke sibyo Ejene yambwiye ngo nkubwire ngo hari ibindi bihembo Imana yanyujije muri we kugira ngo abantu b'Imana badukurikiye ntibakirengagize kugira neza amen mu gihe cy'umwaka Ejene azaguha ibitunga urugo rwawe umwaka wose ibitunga urugo rwawe azabiguha umwaka wose amen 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 Icya kabiri uzayushyikirizwa ibikoresho bishya byo mu nzu birimo intebe uzashyikirizwa ibikoresho bishya byo mu nzu birimo intebe birimo na televiziyo igezweho mu gihe cya vuba kandi arambwiye ngo yarambwiye ngo ni ngiye plaisir nzabikuzanira iwawe mu rugo mu gatata hagera umuhanda Imana ishimwe umuntu ari kuzanza mbyikora ari kubwo nzabihageza neza. Nageza neza kuko ni modoka yanafinjira no mu rugo nuko ari umukozi. Yego. Hanyuma uzahabwa ifatabuguzi ry'amashusho. Umwaka wose. Vuga ngo bimwe byo kuvuga ngo cyusajyaga ajya mu kabari kureba umupira. Bimwe byo kuvuga ngo soso ngo agiye arakubwiye ngo agiye gusura inshuti yagiye kureba kanu zaka ka movie ni movie ari ni movie soso eh oya muzajya murebera mu rugo televiziyo akomeje mwibuka mushyiramo n'indirimbo z'Imana ariko ntago zabura hanyuma uzasanirwa ibyibanze mu nzu amina unatererwa amarangi mashya mu nzu amen icya gatano uzishyurirwa itike y'indege n'umuryango wawe wose bagutembereze mu gihugu uzamenyeshwa nyuma Ni ntago byoroshye. Rabi. Wowe ntujuhemuka kandi nduko zisoni. Habwikuzo mwami yanjye kukurabikwiyo. Wowe ntujuhemuka kandi nduko zisoni. Habwikuzo mwami wanjye kukurabikwiriye. Wabiringira abantu barabahemukira ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni wowe ntujuhemuka kandi ntukoza isoni habwikuzo mana yanjye kukurabikwiriye Hallelujah! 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 Amen. Amen. Uri se wimfugira abapfakazi. Yesu, Yesu. Sheregere ba. Amen. Imana akomeza ikoresha Ejene. Umubwire yuko ugomba kuzasohokera muri hoteli zikomeye mu Rwanda. Rimwe na rimwe mu mpera z'icyumweru mu gihe cy'umwaka wose hamwe n'umuryango wawe hotel ikomeye ya mbere nzi bayita ngukira hariya convention ni hotel kwa harimo na hotel
icyumba cyo kukiranamo ni desa desa umuntu yego ubwo nako ni igiciriritse icya VIP ubwo kiri hejuru yego ya kabiri bayita Marriott Hotel yego ya gatatu bayita M Hotel ya kane bayita bayita ngo kidi nako uzazimenya kuberako ugiye kugendamo uzo nizo nange nzi hanyuma icya karindwi uzatemberezwa muri parike y'igihugu yitwa Akagera. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngo ijye umwaka wose. Uzanatemberezwa muri parike ya Nyungwe. Yego. Bya bindi wumva umuzungu afite miliyoni ze 8 aje muri Nyungwe. Wowe uzagezwamo byo gutembera unyure no kuri yanzira iyo mu kirere. Bayita kanopi. Kamuchaje kushaka kubona nazizira oya bibonuga waje tubivuga ese mwaje mu kwabwa banya mbira ngo sinzajya nzarwara umutima ndabona nibyo nahuye nabyo byantera umutima oya sake yota abwo ngo werekeze nange numva njya numva bahavuga ariko byaranyobe nawe kubyo nazajya ehe hanyuma icyamunani uzishyirwa hoteli ijoro rimwe n'umuryango wawe ndetse unatemberezwe mu bwato mu kiyaga cya Kivu mu karere ka Rubavu igisenyi hirya ahangaha urahe no muri hoteli ariko Imana iratetesha umuntu yabwiye ko izantetesha ibingibi mpagazemo ariko nange uraza kumpara uvuga usiya ngo ndaza kukwereza uvuge no icya cyenda uzambikwa imyambaro mishya mu gihe cy'umwaka wose ubwo ni uguhera uyu munsi cyacumi uzishyurwa internet umwaka wose n'ikarita yo guhamagara abantu babyungukiyemo nibacyusa n'abasoso aguwe neza rwose iyi gahunda rero ndayikishyiriza soso kugira ngo umuze kongera kuyinyuzamo amaso soso ntuzongere kuba bizi n'ibisore biguterete aho ushaka gusohokana ujye umbwira ko uyu mwaka uri okipi ushaka gusohokana na mama na cyusa hanyuma rero umubyeyi wanjye ya hanyuma tugeze kuri yindi gahunda rero ikomeye cyane wa mubyeyi agiye bibagiye mwoka byano ehe nta kibazo hanyuma muzane iyo mpano rero n'ubundi yateguwe muyizane ngayo ngiyo gahunda rero yindi ehe gutyo ehe amasoso rero nagire gutya yegere hino yicare hariya hirya ho gatanda amufasha ufashe ehe hanyuma nyabate mbwino hano ngwino hano itaza kumukabera bizambya cyusa nacyo ari hariya witeka ngo tugiye kugira gutya rero dukore ya gahunda neza tuyibuye kugira ngo dukate umutsima neza duserebure dushimire imana ni karibu urabo bibi aradufashe dufashe umurongo turabikora duhagurutse yego dufatira abacyo twese icyarimwe sasa yego murebe hano mwese twese dukoma amashyi ngayo nguko rero ni amagambo akomeye cyane Eugene yakabaye yavuze uyu munsi wa none ariko kubera ko adahari uko biri kose turaza kugerageza tumuvugire nk'uko yabyifuje nk'umwamikazi rero ndagira ngo tuguhe umwanya n'ubundi nawe uvuge ikiri ku mutima wawe aza aho ngaho rwose hanyuma
aza kwemerera soso agufashe ku hanyuma mama wanjye umvishije ko Eugene yakuvuze amagambo akomeye cyane ariko kandi nawe ufite ikiri ku mutima wawe n'icyo wifuza kuvuga cyane ko umuntu ashobora kukubeshyera cyakashyiramo ibikabyo kugira ngo wende gire icyo ageraho nyamara wowe atari kubyumva ndajya ngo tubwe umwanya rero kubwa iki gihe yakoze agukoreye nk'ikimenyetso cyo kuzirikana urukundo Imana igira Yesu nashimwe icyo maje kubabwira iyi Imana ntibeshya iyi Imana kuyubaha no kwiteganyiriza Yesu ashimwe iyi Imana kuyubaha Imana kuyubaha ni byiza ari nawe murage mbaraze bana banjye muzubaha Imana mwubaha umuntu wese uje ubagana uko yaba ari kose uko yabaje kose uko yabasa kose uzamwubahire ikimuzanye ariko ijambo rigeretse kuri iryo mujye mwubaha umwana kuko ntimubamuzi icyazaba cyo mwubaha umuntu usenga ntimubamuzi icyazaba cyo mwubaha umuntu wize kuko Eugene nanjye yansanze nanjye ntakomeze numu yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo wakoraga akazi k'ubuyede nibyo uye nibyo kombire bankabona utameze nk'umuntu wakoze akazi k'ubuyede wowe buriya Yesu yashyizemo imiyaga buriya nakoze ubuyede ku buryo nigeze no itafari rimanuka kuri reje na pacisi rinyikubita mu bwonko nagiye gukora ubuyede nakoresheje amaboko nakoresheje amaboko kuko sinize yego ariko niza ya Yesu uyiza ya Yesu kandi nayize neza Imana iguhe umugisha Imana nihabwe icyubahiro rero rero Eugene hari ibintu Imana igikora jyewe mu kwa mbere nagiye gusenga umugabo ngo uyu ni cyose ntago nari nkibuka Eugene ntago nari nkimwibuka gusa nibukaga ko arumwe twize nibyo bitari sinari nkibyibuka nta kintu nari nkibuka gusa ntibyabe ndivuga ngo gera neza wigendere ibindi ntibikurebe neza uzayisanga imbere Eugene ashobora kuba arigaga mu wa mbere segonderi cyangwa mu wa kabiri kuko twabonanye muri bibiri yavuze mu wa gatatu mu wa gatatu ntabwo ari jyewe niba ari iki nuriya yabivuze jyewe mushiki we nguriya kuko icyo gihe menyana na Eugene babaga mu gishanga hepfo munsi y'umuhanda agiye ntuye ruguru ubwo rero maze kumenyana na Eugene nuko nyine byagenze mwumvise urugendo twagendanye kuko nabonaga babaye kandi nanjye nari mbabaye urumva aba bari impinja abantu banamwibuka kuko muri bibiri bari bato cyane ubwo nkora ibyo ngibyo nakoze no muri mpazi nakoze akazi kose k'amaboko ngo abana banjye bakure ariko sinifuzaga ko akura abanjye bonyine uwangeraga imbere wese nakoraga kuri utwo duke nkabikora ibyo rero simbitinzeho ubwo umuhungu wanjye mukuru w'imfura nawe twakabaye turi kumwe yageze mu wa gatandatu arangije kwiga ariko Imana irabinyereka ahura n'ikibazo arwara mu mutwe ariko Imana ikajyimbwira ngo izangirira neza izamukiza n'uyu munsi ndacyayitegereje ku mu kwezi kwa mbere rero umujya gusenga umuntu araza aranterura kandi murabona muri korona ntabwo byari byoroshye umuntu araza aranterura w'umukobwa ati hari umwana wagiriye neza aturiye mu bihugu byo hanze atugiye kukugirira neza naraje mbibwira uyu nti hari uwo wibuka ati ntawe nibuka nanjye ntawe nibukaga ntabwo nari nzi ko Eugene yigeze ajya hanze nta nibyo nibukaga ntabwo numvaga ko ari we ariko Imana irambwira ngo bigiye gucamo irangije irongera amubwira ngo igiye kunsetsa
yansekeje rero ntigibeshye rero bujene muzuko mbivuka ndamukunda kandi reka mbabwire ndamukunze kuko burya Imana igishumbusha umuntu yabonye ko imfura yanjye baye kuriya ariko impaye bujene ihishumbusha sibyo bujene nawe n'umwana wanjye mu bandi ubu ni umuhungu wanjye w'imfura kandi nzi ko nyuma y'ibi hari ibindi bizaba Imana yo mwijuru imuha umugisha Imana yo mwijuru imukomereza amaboko Imana yo mwijuru izadufashe maze nitugera maze ari impande ivuze ari ukuba twese twatashye kugira ngo uko turahanga muri iki giterane cyabera tuzahurire mu ijuru kuko mbona ariho tuzabyinira indirimbo z'abanesheje Yesu nashimwe ariko ngo kubaho uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka yego kwine mari kandi baho umugisha yego hanyuma yego utarukibuka ntago nari nkimwe cyo kutanyimwibuka nuko haraciye imyaka myinshi cyangwa nuko hari abantu benshi wagiye ugirira neza ukabisigaho ngaho nyine kuko nubundi jambo ry'Imana bavuga ngo ugomba kugira neza ukigendera oya ntabwo ari kugira neza ngo nigendere nubundi ntago nigeze ntabwo none se buje nugira ngo namwakiriye nzi ko namwakiriye hari izindi nyungu ugira ngo nari ntegereje icyo gihe namwakiriye kuko numvaga ko ari umuntu kandi nanjye ndundi kandi ndi umubyeyi nanjye nkibaza ngo ari umwana wanjye wifashishije bakanga kumufasha kandi ntawe ari burebe byagenda gute kandi n'undi wese wangeze imbere kandi hari n'uwo natoraguye mu ishyamba bamukubise ubu nawe yaje kundeba mu rugo avuga ngo ntiyarazi ko nkiriho kubera ubuzima nari mbayemo abantu ntabwo bumvaga ko nakabaye nkiriho ariko gusa ntago ibyo bintu nabikururaga gusa naje guhura n'umumama arambwira ngo muri iyo minsi Imana ibimbwiye ngo buje ni ngo yanditse ngo ubuhamya bwe ngo anshyiramo ngo anyibutsa ibyo biceri ariko njye numvaga ntakibyibuka urumva ko kubera ibintu byinshi umuntu aba yirunzemo n'inzira yo mu misozi no mu mataba aho hose ariko harushye umutima hari ibyo utakwicara ngo wibuke ubwo rero Imana rero imbwira ko izamuzana imbwira ko igiye kumuzana yaraje rero uwo mumama bujene nagiye kumva numva arampamagaye kuko uwo mumama ahise amwoherereza inomero zanjye nuko bujene arampamagara nuko amuzana na Nyangezi nuko ubwo Nyangezi nawe nari muzi ku ijwi ariko ntago nari muzi gutya aba bose nta n'umwe twari tuziranye ariko kubera bujene na Yesu turahuye ihabwe icyubahiro ndumva nishimye cyane kubwa Jene ariko no kubwawe cyane none turimo tugana ku musozo Queen Margarita kuba Jene ageze ahangaha nkuko wenda twagiye tubyumva gake wenda mu kanya turakira n'umukozi w'Imana Damien atubwire Jene uyu munsi none ahagaze gute ubyakira gute bivanye n'ari amafaranga 500 wamuhaye yarakeneye mu gutegura urugendo rwe rw'ishuri ubyakira gute kubona warabaye ikiraro nubwo kaba akararo gato ariko akabasha kwambuka kugira ngo akomeze urugendo ubyakira gute kubona Eugene uyu munsi wa none ari umuntu ukomeye ariko kwinjira mu masezerano ye byaravuye kuri wowe kubw'amafaranga 500 hejuru y'imbaga y'abantu benshi yitabaje bose bakamwirengagiza ariko wowe gatera intambwe ukamuha makeya bice amafaranga makeya ariko wari ufite byakira gute n'iby'ibyishimo kuko nabi by'imbuto ntari nzi ko izamera ngo bimere gutya ubwo rero nanjye ndishimye kandi nshima n'Imana kuko bujene yari yaje mu nzu y'Imana nanjye naje mu nzu y'Imana ubwo rero urumva n'Imana yaduhuje Imana irangije kuduhuza iratuzirikana twese imugirira neza none nanjye ngiriwe neza Imana nihabwe icyubahiro utekereza icyo utamuhaye amafaranga 500 ntekereza iki
na uri ahubwo umuntu angezeho ntacyo mfite muha sigara numva mbabaye nkaba nageze ubundi abana banje barabize umuntu ashobora kugera mu rugo nturiye n'inzira ashobora kugera mu rugo byari bikeya narengiye kubiha abana ariko nabo nashonje nkavuga nti buraje wendaje muri uru rugo kuko agize nababuzaho bataha nababuzaho bataha bari Kigali barabavuga ati ni mujye kwa mama kwiza ni ucumbikira abantu ubwo rero ntago ntago navuga ngo nabwo navuga ngo ndekeye aho ngaha ahubwo ndakomeje kimwe none se ko nabikoze ntacyo ndebaho nanjye ntacyo mfite urumva kuba nareraga impinja byari bikwiye ko nirebaho ariko ntago nirebagaho genyine yego uyu munsi biracyakomeje cyangwa biracyakomeje ahubwo ubu noneho ni kuraje kuraje nabwira abana banjye namwe ubwanyu mbabwira ngo nicyaba n'umuneke umwe bari abantu basaba hari igihe agusaba ejo mukongera ikinyoma yakubekeje akongera akakikubwira nabyambwira abantu ngo muhere igitumye agutega amaboko sibyo kimuhere kuko ubwo arayagusaba bishoboye no kuba yaje gusaba ku muhanda atakoresheje amaboko nicyabuze muherera ahubwo umubwira uti yesu ariko buryo umukurikiye yakugirira neza yego rwose hanyuma n'icyo utekereza kuba Eugene yarazirikanye ayo mafaranga make ya 600 akabizirikana kugeza ku rwego yumva akwita umwamikazi Marigarita kandi yagiye anyura mu bantu benshi yigeze kwanyuze mu bantu benshi ariko kubona akwita umwamikazi agakora ibintu bimeze gutya bingana n'uko babikorera Rudasumbwa cyangwa se Miss cyangwa se Nyampinga w'u Rwanda akabigukorera ku rwego rungana gutya hejuru ya 600 nicyo utekereza kuri Eugene kuri iki gikorwa koze kimeze gutya n'urukundo yifitiye muri we nubwo twahuye turi abanyabibazo twembi ariko yari afite urukundo kuko ibibazo burya ibibazo ntibishobora gutuma utagira urukundo igihe cyose ubundi ngo ntitugire undi mwenda tugire uw'urukundo ubu rero uyu ni umwenda w'urukundo yihoranira muri we kimwe n'uko nanjye mwihoranira muri njye yego ibyo ni ukuri rwose hanyuma nagira ngo ugire ikintu ubwira abantu b'imana uyu munsi wa none badukurikiye ariko batajya baha agaciro kugira neza hari abajya bavuga yuko ari impano kugira neza ngo ni impano abandi bakavuga yuko kugira neza ari inshingano y'umukristo uwo ari we wese ndagira ngo icyo kintu ugire icyo ukitubwiraho bigendanye n'uko uteye si ubona koko ari impano cyangwa ubona umukristo akwiye kugira neza ubundi burya ngo umwe aruvuye ibukuru urakurikirana ibingibi papa wanjye umbyara papa yari umugabo wakoreraga abazungu ariko iwacu ari abatwa ari abaki ari abakene b'abapfakazi babandi batagize papa yabakiraga ni ukuvuga ngo ibi bintu byo kugira neza mbikura kuri papa kuko papa nawe kandi abana b'iwacu twese dusa naho ariko duteye papa nta muntu yasubizaga inyuma umuntu wese wabaga yifatanyaga n'umuntu ubabaye rero nubwo nari mbabaye ariko nari nararezwe naratojwe noneho yesu araza arabihuhura sibyo se yesu yarabihuhuye umuntu agira uburere yawe akagira noneho na Yesu uri muri we kandi Yesu aho yageze burya atanga amahoro kandi arabohora burya nubona umurokore udatanga ujye umufataho ujye umusengera kugira ngo abashe kandi hari abantu badatanga bafite ariko kandi burya niyo udafite burya ntawe uba uri cyahundi burya no kukubwira ngo humura Imana izakugirira neza bifasha umuntu agakomeza urugendo yego no gutanga umwanya ugahereza umuntu umwanya ushaka ko kugira icyo akubwira ngo aruhuke nabyo ni impano ikomeye nabyo ni impano yego nyuma reka tugane ku musozo rero dushimira cyane abantu mwari muri kumwe natwe ariko kandi nanone nk'uko mubizi iyo umuntu amaze gukata keke cyangwa se gato hakurikiraho gahunda yo kuyirya sibyo se kadusabe pacifique cyangwa se kadusabe cyusa uri hafi ayitujyanire mu gikoni hanyuma bayikate neza tuze gusangira kugira ngo bize kugenda neza hanyuma ase nk'uruhuka gakeya aba yicaye kandi yicaranye n'umukobwa we suso hanyuma noneho tuze guha umwanya
umukozi w'Imana ntekereza yuko guhagarara bishobora kumubera byiza no kwegera Queen Margaret nabyo bishobora kumubera byiza icyo abona kiza kurutaho araza kugikora hanyuma noneho agira ikintu avuga imbere y'abakunzi bazaburishya ndetse na Nkunda Gospel nikariho nongeye kubasuhuza mwese mwiriwe numunsi w'ibyishimo uyu munsi mbere yuko mvuga ijambo nyamukuru nagira ngo abantu mwese nk'abatumirwa muhaguruke muhaguruke numunsi mukuru wa Queen Margaret Imana iyiguteturuye icyo cyubahiro urakigumana ndagira ngo tukimuhe kuko Imana yakimugabiye uyu munsi hanyuma batiriremo agakorasi tukubyinira hagaze hano tumuzenguruka abandi muraza hano we tumubyinira agakorasi nk'umunota umwe ngo ahemba neza ntiyambura Murakoze cyane gushagara Murakoze kugushagara umwamikazi w'umwaka wa 2022 Imana no kuyubaha Imana ibaho umugisha Hanyuma rero nk'uko twatangiye kare turi mu byiza tumeze neza dushima Imana abenshi muri mwe uyu munsi mwatunguwe siko byagenze mwatunguwe mwibaza uko bintu bihindutse muzi ko ari gahunda y'amasengesho kuko twanasenze kandi ibi byose biva mu gusenga Niba rero hari byo mwatunguwe nabyo byose byari byiza nizere ko mwabifashe neza kandi ibintu
imeze neza hanyuma nkuko twakomeje kubivuga abantu bashobora kwibaza bati ese uyu Eugene ufata umuntu wamugiriye neza gutya Eugene ni muntu ki Eugene ari hehe ko tutamubonye ni byiza ko uyu munsi wabaye nizere ko twese twishimye mumfashe tubanze dushimira Imana ikora ibyiza nk'ibi ngibi tuyiha amashyi hanyuma nubwo umunsi mukuru w'umwamikazi namwe mwese ibikomangoma nibisonga wabereye iwanje nka Nyangezi Damien umunsi mukuru nuwa Eugene n'umwamikazi n'inshuti ze nimvuga mwumve ko ari Eugene uri kubabwira tumwa ndavuga mu ijwi ryanjye ariko Eugene arabaruvugana namwe Eugene rero nkuko narimbabwiye nti Eugene ni muntu ki Eugene ni mwene Rwamara akaba ubu ngubu ari muri Amerika niho atuye Eugene nkuko bakomeje kumuvuga n'abantu benshi yagiye agirira neza Imana yamugiriye neza n'umwana waje kugira amahirwe Imana imurambararaho hari umukecuru umwe witwa Nyabade yavuze ngo Imana yarakoze kuzigama Eugene Eugene Imana yaramuzigamye koko muri 94 igihe hakorwaga genocide yakorewe abatutsi Eugene yaje gutakaza ababyeyi be bombi barapfa bazize iyo genocide ndetse n'abavandimwe be bane urumva Eugene nta hantu yarasigaye Eugene rero agira Imana ararokoka ngira ngo abajya basoma ku mbuga nkoranyambaga hari ubuhamya burebure bwe yatanze yasobanura uwo ari we urugendo rw'ubuzima bwe Imana rero uyu munsi iracyamurinze nkuko yagiye yabivuze mu butumwa yatambukije abuha abantu batandukanye muri urwo rugendo rwose uko Imana yagiye imukurikirana yaje kumuha umugisha ariga aragenda ajya muri Amerika n'ubu ngubu ari kwiga ari gukorera impamyabushobozi y'ikirenga izazindi mwita doctorat mu ndimi z'amahanga kandi mu kimbo cy'aba ababyeyi yabuze n'abavandimwe muri ababyeyi be ubu muri hano ariko naho ari yagize umugisha nk'uko bamwe muri mwe mwagiye mubimuhanurira ubafite ababyeyi afite umuryango wamwakiriye umushyira mu rugo umubwira kuzamubera ababyeyi ubu ngubu nawe afite ababyeyi bamwitaho bakamenya ubuzima nk'uko umuntu amenya ubuzima bw'umwana hanyuma uwo ni Eugene muri make ariko munyemerere munkurikire mbere yuko mbabwira ubutumwa bwihariye buri rusange yagiye abagenera mbanze shime Eugene mu bintu bine mwamushimye ariko mu kimbo cyanjye mbere yuko mbabwira ibyo yambwiye ngo mbabwire ndabanza kumushima ku bintu bine Eugene muri ubwo buzima bwose yanyuzemo ndamushimira umutima mwiza agira wo kuzirikana neza yagiriwe namwe mwabibonye uyu munsi aho ari kubwira François ati ndakwibuka muri 2001 François atazi ko uwo mwana Eugene akibaho Eugene ni umuntu uzirikana ineza yagiriwe ndetse nubwo ageze ku rwego ruhambaye ntahwema kubana n'aboroheje akagenda azirikana ineza yabo icyo kintu ndagishimira Eugene kandi namwe mujye mumushimira ikindi kintu nshimira Eugene ni iki gikorwa yakoze uyu munsi gufata abanyarwanda batari mu rwego ruhambaye akavuga ati reka nabo mbereke ko gusenga Imana bifite inyungu abaremera umunsi wo kwishima akwiriye gushimwa ikindi kintu nshimira Eugene gikomeye cyane nuko akomeje gushyira Imana imbere Eugene turaganira twamenyanye tuba inshuti twiga muri kaminuza twembi n'ubu hari ibyo dufatanya mu Rwanda ariko Eugene ibye byose aracyabikomora gusenga kugusenga umwana wawe ntabwo ari ikigwari aracyasenga ngira ngo muranaganira
mu gihe bamwe bava mu Rwanda bakajya mu mahanga imana bakayibagirwa nimufite ingero nyinshi ntimubizi eje naracyamenya ko ibyo biva mu gusenga icyanyuma mushimi nuko muri miliyoni 16 zituye uru Rwanda aziranye n'abantu benshi ariko kuba yatoranije umuryango wanjye akavuga ati ibirori by'umwamikazi n'ibikomangoma n'ibisonga byose bibere iwanjye eje nafite ubushobozi bwo kwishyura hoteli afite ubushobozi bwo kujya mu ngo zikomeye nubwo n'urwange rutoroheje ariko ntirukomeye cyane ku buryo ari rwo yaheraho ahitamo mu Rwanda kuba rero yaje agakorera ibirori byanjye hano by'umunyamerika bikabera ha icyo kintu ndakimushimira imana imuhumugisha reka duhe imana amashyi ku bw'icyo hanyuma nkuko nababwiye ngo ndavuga izina rya Eugene Eugene yantumye ngo mbabwire ibi bikurikira Eugene nk'umugabo imana yagiriye neza nkuko twagiye tumuvuga yantumye ngo mbabwire ko ibyo mwagiye mu mukorera abizirikana kandi azahora azirikana akaba ari nayo mpamvu yahisemo kubakorera ibibanezeza ubwo ni ubutumwa Eugene yambwiye ngo mbagezeho yambwiye kandi ngo mbabwire ko iyo muguwe neza Eugene aho ari nawo baguwe neza Eugene iyo ni message yampaye ngo mbagezeho ngira ngo abantu mwese ko muri hano ntabwo ari ubwa mbere Eugene abavuzeho hari abatabashaka kugera ku mbuga nkoranyambaga uyu munsi yahaye telefone zo kuzajya mugeraho muzasoma ubuhamya avuga mu buzima bwe bwose aba ba Francois barimo n'aba bakecuru bose barimo na Queen arimo muzabihasanga ni ikimenyetso rero ko Eugene abazirikana kuba barivuga mu buhamya yarangiza akaza no kubyerekana n'abandi bantu bakabimenya nkomeje kuri ku butumwa yampaye ngo bagezeho Eugene yambwiye ngo abahawe igishoro igishoro ni taranto muhawe mugende muyigenze neza uko muzagenda muyigenza neza uzunguka byinshi nawe azamwongera byinshi ntabwo ari amafaranga yo kubika mu rugo mugende muyashyire kuri konti nimurangiza mushakishe igikorwa munasenge mumenye umushinga Imana ibayoboyemo muwukore muyabyaza umusaruro hanyuma uko muzagenda mwunguka niko nawe azarushaho kubagirira neza uko nawe azajya agenda arushaho gutera imbere ikindi cya gatatu Eugene yambwiye ngo mbabwire nagira ngo madamu wanjye anyarukire ahantu nasize message y'uyu musore n'inkumi Eugene yambwiye ngo mbwire cyusa na Solange abana ba Queen Margarita namwe arabakunda yantumye ngo mbabwire ko nta mpano idasanzwe yabageneye mwigire hano mbabwire icyo yantumye muhari ntabwo idasanzwe yabageneye ahubwo cyari kigamijwe cyatumwe namwe muboneka muri ibi birori kwari ukugira ngo murebe ibirori bya mama wanyu umuntu yigira mu buryo bwinshi we yashatse ko murebe ibirori bya mama wanyu kandi ngo arabashimira ko mwabaye abana beza mama wanyu mu buzima yabayemo ntumuterera bibirara ngira ngira n'abari hano ko kano kazina kitwa Queen aba bana nibo bakamuhaye ukuntu yabaye inyangamugayo ibirori byari byo gushimangira izina abano bana bise uyu mubyeyi ubwo rero umuntu wamwita umwamikazi wawe atarakugira umumaro rero kugira ngo abereke ko abazirikana kandi yanabashimira ikinyabupfura mwagize mugahesha mama wanyu icyubahiro muzakomeza no kukimuhesha yambwiye ngo nshimangire ko namwe muri abana beza kandi mukomeze mugende neza muzagera ikirenge mu cyo mama wanyu yateye akira cyusa Imana iguhe umugisha nawe Solange Imana ibahe umugisha mwabaye abana beza Imana ibahe umugisha mwabaye abana beza kandi mukomeze muba abana beza urakoze mwasubira mu byicaro byanyu kuri Margarita nk'umuntu
ngira ngo mwabonye ko twamutinzeho uyu mwamikazi umunsi niwe nyamukuru urumva ntabwo ibisonga nibikomangoma byavuga umwamikazi ahari ubu uyu munsi arayoboye message ye yihariye ubutumwa Eugene yamugeneye nk'umwamikazi w'umwaka Eugene yambwiye ngo mwamikazi nkubwire ngo kokoze biki kuri wowe ariko mu bushobozi bwawe ari byinshi cyane kuri Eugene icyo gihe kuwe yabonaga umuhaye nka miliyoni ariko uziturwa byinshi nubwo ubona watanze bikeye ngira ngo wumvise n'ibindi bihembo byinshi mu bantu bamugiriye neza uru wa mbere yambwiye ngo komeza urabagirane kuko wagiriwe ne uwo wagiriye neza si gito Eugene umuhungu wawe si gito ibyiza kuri wowe biracyaza wa mugani wa King James harya siwe wayiririmbye nubwo atari yo mu gitabo uko biri kose murayumva Imana ihemba neza ntiyambura nkuko tumaze kukuririmbira iyo ni ubutumwa bwa Queen Margaret hanyuma Eugene yampaye n'ubundi butumwa rusange kugira ngo ngeze ku banyarwanda bose no ku isi yose impamvu nyamukuru y'ubu butumwa Eugene yambwiye ngo mbabwire ko gushimira bamugiriye neza muri bwa buhamya yatanze havugwamo abantu benshi ntabwo birangiriye kuri mwebwe ni icyiciro cya mbere uko Imana izagenda imugirira neza azajya nawe yitura abantu bamugiriye neza kandi cyiza kirimo yanambwiye ngo n'abafite impungenge yuko bashobora kuzatabaruka atabagiriye neza azakurikirana ibisekuru byabo ku buryo azabagirira neza icyo kintu ntitwakimushimira azakurikirana ibisekuru byabo ku buryo azabagirira neza namwe mwese ntimwari muzi ko akiriho ariko arazirikana hanyuma hari abantu bashobora kugira impungenge bakavuga bati se kuki iyi gahunda yayinyujije mu buryo bw'itangazamakuru impamvu nuko Eugene nta mwanya afite wo kuzenguruka isayibwira neza yayo ariko ikoranabuhanga ryarabyoroheje ntabwo ari ukugira ngo amenyekane kuko icyubahiro si icyo ashakisha ahubwo arashaka gukora ivuga butumwa akamenyesha abantu ko kugira neza ntabwo ari ugutunga ibya mirenge ku ntenyo ahubwo ni ukugira umutima wa kimuntu ukunda abantu uyu yatanze 600 niyo yari afite yakuye mu buyede ku myaka 50 n'ubu ngubu aracyakora imirimo ivunanye akora imirimo y'ubupuranto bivuze ngo ubu rero kuri ya kuntu bira bihembo byose biri kuza Imana ntimuruhuye ntabwo bisaba kugira ibya mirenge rero banyarwanda n'abatuye isi muri rusange mumenye yuko ineza ntibora ineza Imana irayikurikirana muri make nenda gusoza kuri ubutumwa Eugene yageneye abantu batumiwe uyu munsi ndetse na n'isi yose muri rusange intego uyu munsi kuri Eugene kwari gutanga ubutumwa bukubiye mu kugira umutima wa kimuntu niyo ntego y'umunsi wo gufasha abantu bababaye nubwo waba udatunze ibya mirenge kandi nk'abanyarwanda muri rusange murabizi neza ko muri iki gihe turi mu minsi 100 yo kwibuka genocide yakorewe abatutsi muri 1994 hari abantu bagiye bahura n'ibibazo bikomeye nk'ibyo Eugene yahuye nabyo nubu ngubu bakiri mu bibazo bihebye ariko abazabona ko ba Margarita Imana yabagiriye neza n'abandi bose na Eugene ubwe utanga ubuhamya ko yasigaye wenyine ariko ubu ngubu Imana ikaba yaramugiriye neza intego y'uyu munsi nanone ni ugukomeza abantu bakiri muri ubwo bubabare muri ako gahinda yuko mu masaha make mu kanya nk'ako guhumbya Imana ihindura amateka ibintu bikagenda neza ni ukugira ngo bakomeze no muri iki gihe bityo rero mu kubera iyo mpamvu nta muntu ugomba kwiheba agihumeka Imana irahari muyiringire kandi Imana irashoboye ibi byose rero Eugene abiterwa no guhamiriza Imana ku mugaragaro hari abantu Imana igirira neza bagahita bumva ni ukubwabo
ariko je narashaka guhamiriza Imana ku mugaragara abantu bose bakabibona ko Imana igira neza gusenga bidahombya mwumvise ubutumwa bwose yagiye atambutsa ko byose yabikuye mu masengesho kuba ari muri Amerika nta wundi muntu baziranye nta kindi gisunika ni Imana yabikoze utwaye icumu ry'umwami harya ngo abigenza atabakuru ashyiraho agakeregeshwa ke agakeregeshwa nashyizeho nako namukopeye kubera ko tuganira kenshi hari ijambo eje nakunda ryo muri Bibiliya ndarivuga we nta na wararikunda arabizi ni ijambo riboneka mu Befeso igice cya gatatu umurongo wa 20 jene ndabizi ko arikunda numvise ariryo nasorezaho kugira ngo mbabwire ko eje nagisenga Imana iryo jambo riravuga ngo Imana ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ibi byose koko ntibiruta ibyo mwasaba ariko muzi kubona igishoro ukuntu bimeze muri banki ni ikintu gikomeye cyane ariko ukabona Imana iguhaye igishoro Imana ibasha gukora rero ibiruta ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose nkuko imbaraga zayo ziri zidukoreramo Imana ishimwe Imana ihe umugisha Eugene Imana ihe umugisha abamusengeye mwese Imana ihe umugisha u Rwanda dutuyemo rwemera ko abantu bisanzura bakanezerwa bakanasenga Imana iyaba igihugu cyacu kitubuza gusenga ntabwo mwari guhurira na Eugene muri ra misozi yose yazengurukaga amafite ibibazo Imana ihe umugisha u Rwanda namwe mwese Imana ibahe umugisha murakoze ni ijwi ryanjye mu mwanya wa Eugene murakoze cyane Eugene aho ari nawe Imana imuhe umugisha kandi mwagure muri byose amen murakoze cyane Imana imuhe umugisha mwinshi cyane kandi ubu ngubu turimo turagana no kumwa no mu mwanya ukomeye cyane wo kwiyakira y'abantu banezerewe Imana baranarya tutareye buri gihe byose byahita ntago byagenda neza reka rero duse nk'abasubikira ngaho iki gikorwa cyangwa se tugane ku yindi gahunda nyine yo kwiyakira dushima Imana ariko mbere yuko tujya muri iyo gahunda batubwiye ko no mu gikoni ibintu bimeze neza nta kibazo ariko ndumva nifuje ko dusengera Eugene nibisenge isengesho bara ntiryakwambuka reka mugeraho ko none muramusengera ariko none mureke bano twese twatekereje kuri Eugene tumusengere muzanure tumusengere musengere rwose sengere Eugene akakanusha ke ucyangwa musengere cyo muze dusenge kandi ubwo neta nshimira n'abantu bose bari badukurikiye kuri zabo nshya no kuri Nkunda Gospel ngo Imana ariko kandi ibintu byose bibaho biberaho kugira ngo twige aho twatsinzwe dusaba Imana imbabazi hanyuma nitugira turaza gusaba rero umubyeyi wacu Nyabade azamura isengesho asengera Eugene turamusengera muri rusange ndabizi ko no musanzwe mumusengera ariko isengesho duhuriyeho twese ndabizi ko mutari muziranye mwari muziranye se imigisha Data wa twese mwiza. Uri mwiza, urashoboye kandi urahagije. Data wa twese mwiza. Turagushimye Imana, kuzirikana abo wamenyekana bo toranyije manera. Turakunezerewe. Imbaraga zawe zihagije. Akira amashimwe tugushimiye. Turaguhimbaje Imana ko. Ibi byose ni wowe wabikoze. Kandi ko usubiye. Nta mwana w'umuntu wabikora. Nta nubwo yabishobora. Urakoze. Ariko nk'Imana. Urukundo se muri Eugene. Urwo rwamuhingutse. Urwo rwamusabiranye. Haleluya.
tuzirikanye Imana ubuntu, tuzirikanye umuntu agize, tuzirikanye uburyo afasha abakene, afashanya n'abantu Imana, tumwatoye imigisha Imana iburyo n'ibumoso, ibyo akora byose, mwongerere imigisha yose Imana, mwongere kumukubira Imana inshuro ijana akiri mu isi, mwongere kumutegurira iherezo ryiza Imana, Data turamwatoye imigisha myinshi, iyo migisha yose imugereho iburyo n'ibumoso, Data umpinde amajyana amaza, umuhire abone imigisha y'uburyo bwose, imigisha yo kwaguka mu byo akora, imigisha y'ubwenge, ubuhanga, y'umutima umukomereze Imana, Imana umugisha, imigisha, imigisha, turayimusabiye Imana yera, usabye kugira ngo azakubone Imana, uzaba ugarutse, kandi umutima w'ineza umukomereze Imana, urakoze Data, turamusengeye, tumwateho umugisha Imana, ibyifuzo afite byose bimusubirize Imana, urabibona Imana, uburyo Imana yifuza. Urabizi Imana wamugirira neza Imana muremere amashimwe yandi kandi ibintu byose ubimukorere Imana imugereho tumwateho imigisha myinshi buryo n'ibumoso umuhe Imana n'ukuri Imana yibifuza byose n'ibyo abona atabona ariko Imana ubimukorere Imana urakoze Imana kweri bakoze Imana Data umwagure umugisha Imana turamusengeye Imana musabiye iherezo ryiza Imana musabiye kuko akiri mu isi musabiye guhirwa urakoze amahoro yabane nawe Imana urakoze urakoze turagushimye ko hari icyo ukoze igikuru Data abantu bari hano bose nabo Data ibyo twize tubishyira mu bikorwa tumenye ko hari umuntu uzirikana ineza kandi agakora ibidasanzwe adashingiye ku bifatika urakoze kuri Imana nyamana tanga umugisha ku buri muntu wese kandi uwije nawe umugenderere Imana yera umenye kumurindira mu gihugu cy'amahanga kandi washimye ko agirayo kubera ko wabikoze reka umenye kumurinda umufashe kandi umuhe umugisha umwagure urakoze kubikoze turagushimye turagushimye kubikoze gushimye murakoze Imana zwe mwese habe dusengeye gahunda zose muri leta ari uzushimye kandi uziyobora urakoze ku bwawe Yesu amen amen.